Nyuma y'amakuru mu gaseri keza cyane kitwa Vengeance of the Bride, dusubire kuwa gatanu no kuwa gatandatu saa 3 z'ijoro, tureba agasobanuye. Umugabo yarazamutse, ageze hejuru hakuno hari imodoka yaje. Uko imodoka iza harimo abayirimo, baraje baramuterura nyuma y'impanuka. Imodoka iramutwara kubera ikimujyanye ni uku. Dutangiye mpora mpora mwitonde n'akicari. Amayobera ni ntayo, amayobera ni ntayo. Feri ya mbere kwa muganga kwa barasanasana, iminsi ikicuma gake gake, bucece bucece. Bwira mugenzi wawe ashyire kuri sheni ya Flash TV, ubundi turye show. Mubwira ashyire kuri sheni ya Flash TV, turye show. Kwa muganga hakuno, kwa muganga hakuno hari ibyo arimo aribuka, hari ibirimo kumuzira mu ntekerezo. Ari kwa muganga, ni John Abraham niko tumuzi. Ngabo ni icyamamare basi. Hari umuto wari uri aha ngaha, umuto mwiza, umuto uzira inenge, umuto ni agapome, akananasi, agatunda, agateke, akavoka, ncwe, akabombo. Ati indoro nziza, ubwiza butageranwa, uruhu n'umwimerere. Ati ni mwiza koko, wagira ngo yaduteyemo za maji we. Ni amagambo y'akaririmbo. Nuko dutangiye: indoro nziza, uruhu rudakorwaho, ubwiza ntageranwa. Koko ubwiza bwe ni ikindi kindi, buri wese yagwamo. Ni akaririmbo dutangiranye. Ati koko uruhu rwanjye narukwije ubwiza, ubuzima bwanjye n'umwimerere, ndashashagirana nicyo niyongeyeho. Ati ambiance ya good fine, akayaga gahora neza. Ati ndi mushya njyewe n'uwundi we. Amagambo y'akaririmbo aya. Introducing Bakise Force Bidagureti. We ntugatunganye umukecuru wewe, nkutimbure njyewe. Ah, mukecuru nkwe 50, ngo 50, ngo ni lift. Aya mukobwa ni icyamamare koko. Ubwo abatamuzi muzambaze ikindi gihe. Yeah. Kari ku itangiriro. Genelia de Suzy. अकेले के सितारे हार बना लूं मैं, चांद हो मेरे बिंदिया, सागर की सारी लहरें आंचल में सजा लूं मैं, जाने क्यों Uyu mukobwa kuva zamani yanakinaga. कोई सम Jane Tuya Janena ako nta kandi yakinnye. मुझको है परवाह क्या Akina Tujehe Meli Kasam जानी तो ako nta kandi. जानी दिल ढूंढता है Telenal Love Hogaya ako nta kandi yakinnye. Ngo yazikinyira akina muri Happy we na Alu Arjun. Ubwo abazi Happy mufatireho. कैसी तरंग लाई Aya. कैसी उमंग लाई अब कोई क्या कहे चली तो Yagukine muri Velayudamu. Abarebye Velayudamu, uyu mukobwa muramuzi, ari umunyamakuru. उठी रोशनी Ntimukizi igine cyitwa Velayudamu? मोती हवाएं Ngaye nguko, murakoze cyane. नहीं नहीं मेरी अदा Nehi Meliada bamwita Genelia de Suzy, ngo ni di Suzy Suzana. Aya. Yavutse 87, afite imyaka 35. Mutagira ngo ni umwana muto, arakuze aha. चलो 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 चलो। Vuba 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 tugende, twagiye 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 disi. दीदी, अगली बार हम कहाँ? We afite utwana yifashiriza hakuno. Kumbe ku ruhande John Abraham mwenyewe yagarutse muri aka gake gake. We bita Francis. माल कितना भाई? Yego, boro iriwa ibiro 40 mwana, birihe bimpe ngwe boros umusaba arakubeshya, nta nubwo ushaka kumenya ingano se. से खरीदना नहीं है। Si ngombwa musa, ntabwo ngiye kugura nawe. छीन। None ngiye kukwambura nigendere. इस के बात किया कर। Kwa mushenzi urakuntu ungana. बच्चे के हाथ Urakana kuri ngiye, urakeka ndi uruhinja wambura bombosha, he? हाथ से माल छीनना है। Uri muri ba Francis, ukeka ko ni njye nyine serebe. Inyuma yawe hari iki? Inyuma yanjye hari iki? Amabandi ako Mana waremye isi nijoro koko, ubu nkamwe koko mubayeho mute, he? तेरी हंसी Ko mbona nta nseko ugifite se? Sinaseka गुस्सा आ रहा है। kuko ndarakaye ubu. Gweke ndarakaye futa. Ey! Bakinya nudakinwa, nudakinirwaho. Halo, reba film. Ey! Francis kick yaje muri akari. Francis nuko dutangiye nibandi mugabo ni inyamaswa, dore uko kingana dududududu. Igisore byo John Abraham fight. Dore umusore bakise force birakurate fight. Walo, mushwane n'abandi punch, vunisha igiti wagije. Dore ego Yesu ni Imana, kubita igiti ko nkawe urakubita iki? Bakubita batya. Halo, ushende sana, vune wowe njyewe nta soni akamusa mwana njye sindi nana nk'abandi. Yarangiriza kuri moto nije yavanamo umunyururu, umunyururu wa moto kuwuca si ikindi kindi. Ufashe umunyururu wa moto, ufashe umunyururu wa moto, kanze nkwereke. Ufashe moto agace kamwe kayo kanterure yose. Ngwiki? Ntibike, ntibike, ntibike kiriyahura shwana na moto. Kumbe hari uwacitse. Hagarara ngaho nyagwa, ngaho nyagwa, aramupiga. Kumbe wa mukobwa agendaga n'utwana Besuzi yabonye umuntu atimbura abandi. Yego Yesu ni Imana, Mana yanjye, aha ab'imyaka nuko uzabaye Nyagasani. Umukobwa muto beza, mpora mpora. Sorry Francis. Ye Francis Musa, buretse mwana, izo ngumi zawe ni nk'ibinyundo, ntabwo nakwihangana pe. Sinzi ko nabasha kubona mbona, ariko nagufasha gucuruza kongera kungambana ni isasu umutwe wa muginga we. He? तेरा काम हो। Iminsi 2 Musa, ndebe ko akazi kakemurwa kabisa. Eh? Awasa mumeze mutese? Francis. Vijay baye ni Francis. माल कितना है? 40। Ufite boni ingana iki? Ibiro 40. Ngo iki? 40 kilo. Ibiro 40. इतना वजन तो यहाँ मोरे उठा सकता है। Eh, more ko nzi ko ari mubaya cyane ku biro nk'ibyo ngibyo. Order Eh? में सब कुछ मिल जाए। Hari umusore wareba muri Modern Mall मोरे का ashobora kuba yaguhuza na More. More rero ibintu nk'ibyo ngibyo abikora. Ntubwire impungenge, More aragura. More, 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 ngo yitwa More, ngo yitwa More, More, More. Uyu ataragenda muri stanseri, kumbe nkuko se mana inana yaraje. Ah, meze mutese mana yanjye? Wowe uri umwicanyi, uri ibanda, uri imbobo, umeze nka wa mipangu. Eh, urabona umeze nka wa mipangu. Urinjira cyangwa ntibinjira? Bebizo, injira mwana. Mana yanjye, icyakubwira. Eh, icyambwira iki? Nagutinye, nabonye utimbura abantu. Tayari, mbibutsa ko turi kuri Flash TV. Umukobwa ukuntu areba ikintu ntabwo cyagutera ipikira. Mana yanjye, ndabona natazi. Dore ijisho ku ruhande, umukobwa afite ubwoba, yamubonye ikigabo n'icyicanyi yakibonye gitimbagura abantu. Sijya ubonye nsohoka do ishwi aha uyakiri aho yabonye ka kantu bambara bakita anklet, harya n'ibiki hafi aho. Ego Yesu yemwe, excuse moi. Bebizo nazo akasigwawe se. Filime iracyari ku itangiriro. Ngo ya ntago ari rwanjye. ओह, आपका नहीं है? Ah, ntago ari akawe. तुम्हें भी ये बात पता है। Sinumva ubizi ko atari akanjye. Karabaye, abakobwa b'imyaka nuko mwabaye, ntimukatumenyere. Wiki yasetsemo. Kumbe dore ku ruhande haraba hari 40 kilo. Biro 40. अब पूरा उठाया तो मार्केट से 10 टका कम। माल का Muguze mwana, ndagabanya 10%. Bori iri wa Punjab order. Ituruka he? Muri Punjab ku mupaka. सकती है लेकिन मोरे का एक भरोसे का सप्लायर है। Ko More afite abantu bakorana nabo kandi yizerana, ware witwa Shema. वो किसी Shema rero namukuraho Shema ataravuga byinshi. Yego, yesu, ko wihuta mwa we afite bora ashaka kugurisha. सबकी drink. Shema ni mubaya cyane. ऊपर का हर Abantu barebare bafite inchi ndende na fits रहता है। Abazi ngo ni abapolisi, ahura n'imbunda, we arasa atitaye ngo aratekereza, ntibishoboka. Wararasa bari ku karubanda, ararasa ngo ni Shema. Shema ni muntu nyabaki. Kumbe umusore uko ari aho, nyiramutemba nshyushyu iwacu urakoshye mana, mpucyuri mpucyuri bakise force. Kumba kiri mu gisagara, agace aje gushakiramo Shema, kandi Shema ngo arica. Shema ni ikindi kindi, we ngo no ku karubanda arasa adatekereje. Umukobwa hakuno niba arapakira ibyo apakira, arimo arahaha, yarangije afata imbunda, pistol, rangije fata umukobwa we uba hakuno mu gisagara. Sisita ni nkaho atabaye umukobwa. तुम्हारा Witwa nde? Reka katsinda. बात नहीं कर रही। Sinakubwira izina ryanjye. Inama. Sinshaka no kuvugana nawe nuhoshe. Yego yesu ni Imana, ab'imyaka nuko mwabaye. Kumbe ni umuryango wiviraga mu modoka. Awi. Filime iri aha mpora mpora bucece, filime iri gutangira, bakise Force. Iyi ni The Great Entertainment Team, aka ni agasobanuye kuri Flash TV. Ndacyari be The Great mu gikomeje kubana ibintu ni good fine. Mwicaye tubane bakira ngo karitsiye mu gisagara, hari n'imodoka yavuyeyo hatsimba imbunda. Kumbe haraka hari undi wavuyeyo. Shema bitumusa. Kombe hakuno mwijoro ntumbaze ngo yagana iki na Shema. Hano hari abatinze gutaha, bari kugenda babangamira polisi. Polisi yashyize bariyeri mu nzira, Tangira kumubwira aho atuye, ibyo by'aho utuye mwana ntabwo bindeba. Mwana nakoze ikosa nyakubahwa, nyine navanyeho bariyeri, urumva nyine ndabyumva. Tangira kwigira umuhanga, ntabwo ari kwigira umuhanga nyakubahwa. Kumbe sasa dore wa mukobwa. बोला ना गलती हो गई, अब जा। Dore wa mukobwa urimo urakatira friend को घर umurara wacu. Sasa umurara ari hafi aho ngaho, ari mu modoka, polisi ziri mu gisagara. Witondere filime. Sasa arangije avayo ni bandi. दिखाया ना आपको। Kipe ari kugenda inyuma y'umukobwa tu, arimo aramwomeka. बहुत वजन है क्या लेकिन ही घूम Abandi nta byangombwa bafite. Uyavayo, umukobwa amubonye arikanga, bamutera amasari. Karabaye maniga, bamutera amasari. Kumbe barabana. Sir, ye- Nyakubahwa. अंदर घुस Maniga, uzi ko noneho urumva umukobwa nawe yarikanze. गया sir. Nyakubahwa, bavanyeyo bariyeri, bashaka kugenda. क्या है तुम्हारा नाम? Witwa nde? Nitwa Raja. पहले मिल चुके हैं। Twarahuye kuva na mbere hose. Yashvardhan का Uyu nguyu ni SP Yash Vradan. Crime branch में थे sir. Uyu nguyu akora mu ishami ryo kurwanya ibyaha. के लिए काम करता हूँ। Twarakuranye mwana, twarakoranye muri Ashtan. Addiction programme के लिए आपसे मिला था। Twarahuye cyagiye muri ya porogaramu umwaka ushize yo kurwanya ibyaha. पिछले साल जोगेश्वरी में, याद है ना sir? Nta kintu wibuka, ntabyitaye w'inyuma. तुम्हारा नाम क्या है? Witwa nde? Maya. Nitwa Maya. Address? Utuye he? P501 Sai Sadan Saibaba Colony, Goregaon East. Goregaon East niyo ntuye, amubwira aderese. से मना किया था। Iri joro rero tu Ubushize wari wanze kumbwira, none iri joro urambwira izina ryawe. नहीं है। Nyakuba, ntabwo bafite ibiranga n'ikinyabiziga batwaye, eh? से आ रहे हो आप लोग? Nta byangombwa bafite rwose. Muturutse he? हब से night Bidagureti yari yasobanuye live. Are. Tuvuye kureba live ya Bidagureti. आपकी sister है? Uyu ni mushiki wawe? नहीं sir. Oya nyakubahwa, ni inshuti. मतलब? Inshuti. मतलब friend. Inshuti bwoko ki? Inshuti, izina ryawe. नहीं है। Nyakubahwa, ntabwo bafite ibiranga n'ikinyabiziga batwaye, eh? से आ रहे हो आप लोग? Nta byangombwa bafite rwose. Muturutse he? हब से night Bidagureti yari yasobanuye live. Are. Tuvuye kureba live ya Bidagureti. आपकी sister है? Uyu ni mushiki wawe? नहीं sir. Oya nyakubahwa, ni inshuti. मतलब? Inshuti. मतलब friend. Inshuti bwoko ki? Inshuti nyine ni inshuti. Friend. Inshuti. It's late at night. Ijoro nk'iri ngiri. You're out with a girl. Urimo uratembera n'umukobwa mu ijoro. You're roaming without papers. Nta n'ibyangombwa mufite. You remove a police barricade knowing that it's Ukavanaho bariyeri ya polisi. kept there for a purpose. Ushaka ukumva ko nyine uri agatangaza imbere y'umukobwa. Friends Eh? that make you. Ni inshuti bwoko ki uriyo sha? A stupid one, I think. Imwe y'ikigoryi gusa iri aho ngaho. अरे sir. Nta nyine, umbabare nyakubahwa, urumva nyine. It's okay. Ntari wasi. जाने दो इसे। Bareke bagende. Yego nyakubahwa, urakoze nyakubahwa. गाड़ी का paper हमेशा साथ में रखने का। Abasi mujye mujyana ibyangombwa, ariko utaragenda akakumiwe. Stubble tattoo वालों से डरती हो? Utinya abajyama bafite tattoo, bafite n'imico ukuntu, eh? For? Nyakubahwa, uvuze ngo ki? और clean shaven चश्मे वालों के साथ। Hanyuma ukirirwa utemberana n'umujyama, ugenda uvana bariyeri za polisi, nta tatouage afite, utaribande. Police. Muri make aramucyuriye ati: "Mbese warantinye ko mfite tatouage, wambonye ntimbura abantu, umva ko ndibande tu." Ariko urimo ajyana n'agasore mu ijoro ko kumva ari agatari kavanaho bariyeri za polisi. दादी। Biri bira yego Yesu, ubwo se kubera icyo nsabye? Interesting. Interesting, biratangaje. Ego Yesu, Mana yanjye, kuki musoberana gutyo? Sasa manigana umupolisi yitwara nk'ibandi kugira ngo arwanye ibyaha. Ubundi baravuga ngo iyo ushaka kugira ngo urimbure icyaha n'imizi yacyo, ugomba kwihindura nkacyo. Yeee, ushaka inka aryama nkayo. Bakiraho bakimara kugenda, hari icyo bari bategereje kube burati halo bari mu gisagara, bararashe. Bari bamutegereje, ahari bari bamutegereje. क्या मोरे, तू आज भी नहीं मिलता तो मैं सच में drug peddler. More, iyo nkufata rwose ntago nakabaye narigize umucuruzi w'ibiyobyabwenge. Tugaruka kuri narcotic bureau hakuno, Central Bureau Narcotic, abashinzwe kurwanya ibiyobyabwenge. Sir. Nyakubahwa, nyakubahwa. Yash. Yash. क्या हुआ? Ni ikihe kibazo? चोर का नाम बताया? No sir. More, hari ibindi bibazo bihari birenze se? Oya, ntacyo. इतनी जल्दी क्या थी? None n'iki cyihutirwaga gitumye unkangurira ijoro? हम लोग कल भी मिल सकते थे। Twakagombye kuba twavugana ejo. Informer मिला है। Dufite uwaduhaye amakuru mushyashya hakuno. Hari uwatanze andi makuru, kandi bo amakuru niyo baba bakeneye. Ubundi hano hari turinete uhari ngo yatanze amakuru, ni amakuru bogoke. आपको पूरी Amakuru ni ay'iki? Information मिलेगी। Ndaguha amakuru ya buri kimwe cyose. सबसे पहले acetic anhydride Reka dutangire kuri acetic na anhydride. से चालू करूंगा। Ehe. LSD, heroin, mandrax. Hari LSD, heroin, mandrax. Ketamine के बारे में बता। Na ketamine. और quantity? पुड़ी। Hanyuma quantity? तोला। Ni ounce, gram. Kilo. Ni ibiro byinshi. छोटी क्वांटिटीज भूल जाइए। Ibyo ngibyo wabyirengagiza, nta kibazo. कि मुंबई के अंदर माल आना Ibintu byose bituruka muri Mumbai और मुंबई से बाहर माल जाना बंद। The only way to prevent a leak is a Nta na kimwe gishobora kuva hanze ya Mumbai ngo kigere, nta gishobora gusohoka. Small and efficient unit. Byose bituruka ku kantu gato cyane, ako gahagaritswe byaba byiza kurushaho. और मेरी team के अलावा हम किसी के साथ operations के बारे में information share नहीं करेंगे। कुछ नाम सोचे? Ati uretse abantu bari mu ikipe yanjye nawe, nta wundi muntu wo hanze tugomba gusangira amakuru. Atul Kalsekar. Ninde utekereza ko muri mbese mu mutwe, cyangwa ninde wumva ko twashyira mu ikipe? Atul Kalsekar, uwo yaza mu ikipe nawe, nta kibazo. Uko bahana amakuru ni nako hakora, nibwo ari gutanga raporo kwa fandi, hanyuma ariko banapanga mwitonde bitabacanga. He knows the NDPS Act by heart. Azi NDPS ukuntu ikora. उसके prepare किए हुए cases Azi n'uburyo ki yategura ikirego ku buryo ubwo aribwo umwanya uwo ari wo wose help करेंगे। Igikorwa cyacu cyakora kandi twatsinda urubanza. Who else? Undi utekereza ninde? नया recruit. We ni mushyashya mu kazi. Mahesh Pandey. Yitwa Mahesh Pandey. Uratekereza nambaye nte? Mahesh. Mahesh. बिल्कुल salesman. Wagira ngo uri umucuruzi we. Plain T shirt और jeans में क्या? Ishati n'ipantaro byabaye iki? NCB है। Lakina ni NCB, wa mugabo we, nako wa mugore we. तुम्हारा call centre नहीं है। Ntago ari muri call center yawe. Uyu nguyu akora muri call center y'iwawe, muri call center ntago bayampaye, eh? A big plus. मेरा एक suggestion है। थोड़ा Uyu nguyu yagira umumaro rwose. पागल है लेकिन उसका Ariko sha network. Wenda dukeneye abantu bo ku mihanda bashobora kuba bafite amakuru y'ibintu bibera ku mihanda, abantu bazi ubwenge kandi bazi icyo gukora, eh? Baba bafite connection ihambaye cyane. Uwo ndamufite, bamwita Kamlesh Swanti. अच्छा हुआ सब नंगे ही मिले। Ku mihanda ni number 1 buri kimwe cyose. Kumbe Kamlesh nguyu hakuno, ni ikipe bari gutoranya igomba kujya gufata ibyo byaha byose cyangwa se abanyabyaha bose, bagahagarika ibintu by'ibimogi bya heroine, cocaine, mandrax, acidic n'ibindi. तुम सब directly Basore, Yashi, buri kimwe cyose muzajya mumutangaho raporo. मैं आपको चार gangs के बारे में बताऊंगा। Ndakubwira ibijyanye n'amabandi n'agatsiko k'amabandi, amabandi agera muri ane. चार major groups को handle करेंगे। पूरा धंधा इन Buri groupe yose ifite uburyo ikoramo. चार gangs में बटा हुआ। Bagiye bigabanyamo udukundi dukunde. पहला racket है। Acetic anhydride. Bwa mbere ni acetic anhydride. इस chemical को बनाने वाली NSP ntabwo yabasha kugira ngo ifatishe buri kimwe cyose. NCB वालों Benshi bakurikirana izi nganda zikora izo chemicals gusa, ariko ntabwo ariko byakagenze. NSB ntabwo ibyo ikurikirana, ariko mbese ntabwo ariyo originalité yabyo. कोई भी chemical factory से divert Nta chemical factory ishobora kuba yabaho gutyo idafite ahantu ishingiye. Company के lorry drivers. Barangije, ibaze ko izo abo bagang cyangwa se abo barara bashyizeho abantu bazajya batwara imodoka zitwara ibyo biyobyabwenge byabo. Ni company ngari, bafite channel ndende, kandi abo ngabo माल चुरा के बड़ा kwiba ni number one. Buri kimwe cyose batwara boro ntoya kugira ngo bazibyaze boro nini. Uba usanga batwara utuntu dutoya. Base iri muri Kachi, muri Gujarat, Kachi. Gang leader है कुंवर। Kunwar niwe mubaya cyane, niwe kingpin. Handler का नाम Damlesh. Ramesh. Akaba ari we mukuru cyane, eh? Niwe muntu ubabwira ngo bimeze uku nguku. Acetic anhydride. Anhydride एक precursor. Ntabwo ari ikiyobyabwenge kiba kiri full. Mandrax बनाने के लिए और opium से Bagitwara gutyo निकाल bakakigabanyamo heroin. इस्तेमाल होता है। Bayivaye muri opium, karabaye, barabigabagabana, babitwara bivangavanze, bakajya kubicagura nyuma. Ii! Amakuru bagenda bayabona gake gake. Dharmesh. Damlesh. मुझे तू नहीं चाहिए। Sinkukeneye. तेरा 15 litre. Izo litiro 15 zawe. मुझे कुंवर चाहिए। Nkeneye witwa Kunwari. Ari wa Kunwari ninde? Igisubizo kibi cyane, urabizira. Rero mwitonde, filimi iri sérieux. Mutapapa yabaye kilometero 18 uvuye ku mupaka werekeza muri Bani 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 Bani. Halo, Kunwani akora bizinesi ze zose nyabikorwa fandi hakuno yaje gutanga amakuru ndeba filime. Hey! Abasore bafashe mission, narcotic agents, polisi ya LSD. LSD nayo ukuntu ikorwa. सबसे बड़ी factory Goa में है। Muri Goa niho hari base, biggest factory muri Goa. Suppliers. Aho rukorerwa, aba suppliers, peddlers. सब foreigners. Bose n'abanyamahanga. इस पूरे धंधे पे यूक्रेन की एक Ye, ni ibandi rikuru cyane ry'irinya Ukraine. ने अपना कब्जा करके Nibyo rikontorora business yose. लोग दूसरों के ऊपर भरोसा नहीं। Gusa nta bandi bantu bajya bizera का नाम है Bruno. uretse bo ubwabo. Umuyobozi wabo yitwa Bruno haraka Majim Goa. Mwitonde, gake gake uduce twose batugeramo. Abanya Ukraine, Ukrainian ndani mu gisagara babagwe gake gake, bucece, ntori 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 ntori. Halo, dore abasore. Да, я уверен. Да. Это Da sinabari ko सबसे ज्यादा heroin Punjab mu gisagara ariho birimo birabera. के through आता। Ati heroine muri Mumbai ibihari ituruka muri Punjabi, umupaka wa Punjabi. कई सालों से एक अफगानी Ibi ngibi ni abanya-Afghanistan smuggler बंदी। babikora. Gusa nanone Afghanistan uwo mubaya cyane yamufungiye muri gereza ya Jalandhar. रियाज जट। Bamwita Riaz Jat. Indian border तक उसी के आदमी माल लाते हैं। Abasore bazana izo stuff cyangwa se ibyo biyobyabwenge biciye ku mupaka w'Ubuhinde. Afghanistan से आने वाले इस हेरोइन से इंडिया में major terrorist Heroine rero iri hakuno iva muri Afghanistan. Operations finance हो रहे हैं। Operation zabo n'amafaranga avuyemo agatera, mbese amafaranga avuyemo agatera inkunga ibyihebe kugira ngo bikore operation zabo. से फिर Pami Rajinda Mumbai में माल लाने nibo bari inyuma y'ibi byose kugira ngo bikwirakwizwe muri Mumbai. दोनों state level athletes थे। Bose ni abathlete barenze, abanyapolitiki, BSF, BSF police n'abapolisi. हर जगह पे उनके contacts. Bafite contact buri hantu hose, bose babirimo. Jalandhar prison. बाकी मेरे Barahageze, bakeneye Riaz, bakeneye Riaz. We turagukeneye, duha amakuru y'ahantu Pami aherereye. ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ heroine Sahib ji? Hako si izo heroine muvuga ni izihe? Madhuri ke Krishna? Ni Madrid cyangwa Krishna? We reka kuvuga ubusa, reka kuvuga ubusa, tugende. None se nyakubahwa, nyakubahwa iki, nyakubahwa iki? Ibandi bashyira. सब गोली नहीं। Nyakubahwa nyine, urumva kubera ko Rajinda na Pami ndababwira ahantu baherere. Kumbe uyu Hakuno muyisaga, tuza wa mushenzi, urajya, tuza, urubyiruko rw'ejo hazaza urarumaze, tuza, nanjye ndabacitse, nanjye ndabacitse. Halo Sulan. Himachal Pradesh. Himachal Pradesh, eh? में कई आम दवाइयां बनाने वाले फैक्ट्रियों के बीच मैंड्रिक्स की फैक्ट्री है। Uwo mugabo yabahaye amakuru, ababwira n'ahantu Mandrax ikorerwa, ahantu hari factory Mandrax. Filime yacu. None Mandrax nayo iragaragara muri Mumbai. से ज्यादा मैंड्रिक्स वहाँ की एक फैक्ट्री से आ रही। Bivuze ngo ituruka mu baturage ba hano hafi, Chalane- icururizwa mu gisagara. वाले का नाम है मोहिंदर। Mahendra Singh niwe uri inyuma ya byose. Monty. Uzwi nka Mati, eh? Mahendra Singh bamuzi nka Mati. Hakuno muri go Punjabi, Gujarat hose barahakabye, ni ukuri muri ibiyobyabwenge. Himachal Pradesh hose icyarimwe, tayari bagomba kurimbura ibiyobyabwenge uko byagenda kose. Twatangiye maniga tumuzi nka Francis aribana ashaka gucuruza ikimogi, kumbe gahunda yari iyo gufata barara. Hakuno babaguye gitumo, babaguye gitumo, icyo bita gitumo. Abangaba bazi ngo nta kibazo kuba bitesi uruwacu se cyangwa ntabwo tukuzi, ko ntigeze nkubona kubona mbere se? Impamvu utambonye, ndi polisi kuba tayari barabavumbuye. Sasa riratangira. Yesu we, Burat, halo, fight, tuza ariko pa mujya mugenda neza. Kumbe uyu nguyu arimo aracika. Mana yanjye, badutema ibitera imyotsi, dusohoke. Tayari sasa uravuga kupa yararetse, apanga urusenda, kamba apangira urusenda, amenaho peteroli, peteroli mu itara. Kaze mbereka ukuntu bigenda. Umwotsi w'urusenda uraryana, ni nka teargas, yabateyemo teargas. Sasa uravuga mu gisagara, kumbe uyu mu muhanda umva isasu. Burat, tuza nawe ariko babakozemo, babakozemo kupa kama yaka genza gake. Yego Yesu, mwagiye mworera abantu ariko. Sasa uravuga operation, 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 polisi, polisi, halo, firimira bakise force, bakise force. Abo twafashe mwese nimutuze, mwese nimutuze, mwese nimutuze. Bakoze operation impande zose, abarara barabafata. Icyitwa ibiyobyabwenge kigomba kurimbuka mu Buhinde. Tuza ariko, wowe urajya genda gake cyangwa urangize, nta soni. Kunwar. Konwari. आज से तेरी दुकान। Igihe cyo kurangiza gufunga iduka ryawe sha, rekera kuroga ejo hazaza h'igihugu n'isi. Arumva, eh? Tayari operation yarakozwe. Tugaruka kuri anti drug day. Mpora mpora. ACP sir. Hi. Maya wacu, ACP nyakubahwa, umeze uti? Ni Maya, uranyibuka? Enda kwibuka. I wanted to apologize. Kugira ngo nsabe imbabazi. मैंने तीन बार आपसे non stop Urumva nyine ukuntu nitwaye inshuro eshatu zose nitwara nabi. Cortex- Ntabwo nari nzi ko uri umwofisiye wa narcotic. Operations बहुत अच्छे जाते Nizere ko operation zawe zagenze neza. हैं। Nabonaga umeze nk'ibandiriko. Thank you for the compliment. Urakoze ko byo uvuze. Hanyuma जब rimwe na rimwe nyine numvishe uri wenyine. This- Gute nakumva n'igihe nyine. Fortunately लगा। वो तो मैं Uzi nkuzanira anklet yawe ukuntu numvaga ameze? Anklet का Nyine urumva ukuntu ari meze, umva nkubwire muko. आकर आपका नाम, पता, sun sign, address. Nkuzanira anklet nashaka kugira ngo nkubaze witwa nde, adresse, ngira ngo nyine dukwa kwa mbese. Nyine urumva nyakubahwa, byari ubwa mbere numvaga napapye, byandenze aha, ntabwo wabyumva, mba ndavanzwe koko. मतलब I realise later कि उसने ही कोई गलती की होगी। Nyine urumva ibyo wakoraga byari byo bwa nyuma na nyuma namenye ko uriya rushenzi watimbaguraga rwari rwakoze ibyaha. Assure you, NCB वाले जेब में पाया लेके नहीं घूमते। Ah, ndakwemeza ko rwose umwofisi wa NCB ntago yatwara anklet mu mufuka we. Anklet se kari z'abakobwa? Ma, ngaho mbwira. क्या? Iki? अब सॉरी बोलना चाहिए। Waje uza gusaba imbabazi, ntabwo urasaba imbabazi. I'm sorry. Mana yanjye, mbabarire. Really, really sorry. Ni ukuri nsabye imbabazi. Accepted. Ah, zirakiriwe. कर रही है आप? Hanyuma sano uri gukora iki? NGO के बच्चे function. Aba bana nyine ni abacu. जिंदगी NGO, उससे मुझे non governmental and drama और ये बस organization, spread love, ayita ku bana. NGO ni non governmental organization. Bakereka abana badafite kirengera urukundo, bakabafasha, bakabitaho buri kimwe cyose. Umukobwa nibyo akoramo. Tugaruka kuri narcotic. Singh सफेद पाए। We Man Singh, umeze ute sha? क्यों sir? Kuki utambaye pijama zawe ku munsi wo gushyingura sha, ngo wambare umweru, eh? Amakuru ya Aravini rwose do twarangije abarara bose. Aravini niwe watanze amakuru, mwitonde. Yaje hano muri ofisi. Dependable informant. Aravindi amakuru yaduhaye yose ni aya nyayo, nta na kimwe kibeshyweho, mwitonde. Amakuru Aravindi yatanze ni aya nyayo. Kumbe Aravindi hakuno. Arvind के बारे में आईबी के पास जो information थी, उससे मैं थोड़ा सा surprised हूँ। Ibaze ko amakuru Aravindi yatanze natwe ubwacu yadutunga, ntabwo twigeze tubona kuva na mbere hose, mwitonde. Non drug links नहीं है। Kandi ntabwo tuzi ko hari isano afitanye n'abantu bacuruza ibiyobyabwenge, drug links. एक Drug links. Company में काम करता था। Aravinda yakoze muri software company muri Andrew. India के बाहर ही रहता था, US, Singapore, Dubai. Yajyanywe hanze muri Amerika, Singapore, Dubai, aho hose yari akoreye. प्रणाम, कैसे हैं? Watubwira arimo araza asuhuza abantu. Dubai में उसकी बेटी की मौत हुई। Umwana we yapfuye muri Dubai ku mpamvu zitazwi. उसने कहा था उसकी बेटी की मौत ड्रग्स की वजह से हुई थी। Wasanga yarafashe umwanya wo kugira ngo aperereze atange abo banyabyaha kubwo kugira ngo ahore urupfu rw'umwana we wapfuye. पास ड्रग्स के बारे में इतना सारा information कहाँ से आया? Gute Alvindi yaduha amakuru afatika bigize aha ngaha twe twarayabuze? Ni ikibazo. Aravind arimo araza aseka. Alvin, Alvin, Alvin. कुछ और नहीं। Nta kindi cyamugenza uretse guhorera umwana we. Hano hari uwo yaje gusuza araga Mukesha Rishi. Mukesha Rishi yagarutse muri aka. Uyu mugabo ni icyamamare mwa bantu. NCB. NCB yavanyeho abarara bose. Vishnu जैसा चाहता था। Imipango ya Vishnu yose yakoze nk'uko yabipanze. Byiza cyane, byiza cyane. Ntumaze ngo Vishnu ninde? Ati imipango ya Vishnu yaciyemo. Vishnu, umeze ute umusa? Ni byiza ana. उसने वैसा ही किया। Aravi neza nk'uko yabwiye gukora yabikoze, nicyo gihe ngo ugaruke. जल्दी आ रहा हूँ। Ndahagera vuba cyane. Kumbe iryo jwi ntabwo murizi we. Haraka Vichuti Januwal mubaya cyane. Introducing Mombasa, Kenya, iwacu muri Afurika. Vichuti Januwal yo gukina Komando, akina The Power, akina Anjan, Sanak n'izindi nyinshi. Yagarutse buraka, ni mubi mubi. Halo fight mubaya cyane. Gusa ba Kadamage na Bambirigi barahangana bumworohe. Dore Kadamage, Kadamage ndagufata, fata ibiki. Kadamage na Mbirigi barabaha mubaya cyane. Halo, dore umusore flexible one, ari flexible kick. Kadamage na Mbirigi ko twagowe, ariko Kadamage na Mbirigi. Halo fight mubaya. Hey! Mbirigi baramuha, Kadamage baravuna. Eh! Haraka burotse, genza gake, genza gake, genza gake, genda gake. Gicucu Januwari mubaya cyane, yagukiniye The Power, akina Sanak, akina Jangli. Yagarutse buraka mubaya cyane. Halo filime iraha bakise Force, ni ibyamamare gusa. Ibaze John Abrahamu, ibaze Vidyuti Januwari, ibaze Mukeshi Rishi. Uzi ko filime, noneho filime iraha ngombe hakuno iyo telefone. Hello. Yemwe. Yashwardhan sir. Speaking, who's this? Yash Fedram, ndavugana nande Maya? Disturbing you. Nizere ko nakubangamiye. Ah, Maya. You remember, right? Uranyibuka? Dance और drama. Dance and drama. कैसे भूल सकता हूँ? Gute nakwibagirwa we, mana yanjye? Sir, एक problem है। Nyakubahwa, hano hari ikibazo. Tayari. Kamutura ibibazo, gatangiye kumwikundishwa nyuma y'uko kamumenya. मैंने आपको यहाँ बुलाया। Mpore, nakubwiye ngo uze ntari wasi. Roshni. Bamwita Roshini. Local helpers. No, niwe udufasha mu gisagara rwose, nta kibazo. Problem क्या है? Araperezanta none nicyo kibazo. वहाँ लड़कों Aba mu gisagara hariya hepfo rero. Karta. Ariko basore mu gisagara baramubangamira, bakamukanga, bagira bate, bagira gute, udusore tw'iyi minsi nawe, twa tundi, twa tundi nka twa DJ Vava, yo popo, tumutesha umutwe buri kanya, yo popo popo popo. ने आपको call किया। Ibaze ko tunamubwira ngo niyanga kumva nyine ngo tuzameneho acide. Ubaze acide nayo ku mwana w'umukobwa ku gasura aha. वो तीनों उस Tayari ni abandi mu ikaritsiye baba baje guhaga icyayi hano, barangiza umukobwa yatamuka baramurobye n'icyuki muri karitsiye. Mukotaha, genda, ntugire icyo, nyakubahwa, genda jana, genda. Mana yanjye, ubu ntundoshye gaca ni Rashine, Rashini, Rashini hafi aho. Umukobwa yumiwe, nyakubahwa mutabaze, antamaze. Yamutabaje none aramutamaje. Aka kuntu kareba ni desuzi. Ah, icyuki kiraje, icyuki. Mama Teresa, mwana mwana, iki nkataha guteze ukeka ko kureba hasi cyangwa ukareba ahandi byatuma tukureba ukagenda. Reba hano mu maso, ndavugana nawe kandi ndakureba, ntari wasi arandebye. करके time mwana, iki nkagenda. उसके छह Hakosha के मार we, irindi kosa rimwe gusa twumva acide mu maso. Hano yanjye ntabwo mwabikora. Zana acide sha, kanzana acide uyareba avaye acide. Ibi ni ukwangiza no gutacaringa umuntu. डालना है पड़ेगा। तू जानती नहीं है मैं कौन। Ugomba kubyemera. Ibaze sha, nkwereke ukuntu nshoboye ngewe. Hari imikino ikorwa bakanarengera. Uyavaye, nkumeneho, nkumeneho, uyarababara, batera imibare, vayo kumbe fana umukobwa kimumena amazi mu maso. Yego Yesu ni Imana. Bamumenya acide, bamumenya acide, bamumenya acide. ये कौन है बे? Ye konebe uri cyane ameze nk'umupolisi umusa. Niko sha, vava nkudiye njyewe. Vava nkudiye njyewe mani, vava ntabwo nzongera gukinisha abakobwa b'ikaritsiye. Ndodo ndakurahiye, bazajya baza muri filime, sinzongera gukinisha abakobwa b'ikaritsiye. Nyakubahwa, byara icupa ry'amazi. Yewe yewe yewe, burati ntaririmo. ऐसे ही मजाक। Nanjye nakinaga nk'uko nawe wakinaga, yari amazi. Nanjye imbunda nta sazi ifite. Baba narokotse filime, ngiye kuzitanga neza ntiyenze. Furashe nzajya nyuzuriza senkisa, arakatuye cyari 1000. Filime iraha. Mana yanjye, ngeze ahangaha, ndamugeza taragenda ako nyakubahwa. Sir, सच में acid होता तो? Ibaze iyo biza kuba ari acide. पूरी को देख। Agasura ka nyine kaba kari kuba karangiye gusa, bara nk'abariya mbanza icyo bashoboye. Ibaze bibaye ari acide. तो चेहरा जल जाता। Mba nahiye nyine agasura, ntubyumva se? Yego Yesu ni Imana. से भी डर लग रहा है मुझे और आपने इतना कैजुअली बोल दिया। Bagiye nta kurijinganya. Mana ishimwe ko bitari igiside. Aha Mumbai High Court, ku rukiko rw'ikirenga Mumbai. हाँ Atul. Yego Atul. पहुंचे। Ah, turahageze, turahageze. हम लोग Turi munsi hehe hasi y'inyubako, tugiye kwinjira. Sawa. ACP. Kumbe ACP sa kavayo ahagiye burakubitana do, ndebere nawe. Hi. Hello. Meze ute, meze ute? Friend के साथ बैठी थी। Inshuti yanjye naye twanywaga agakawa hano hafi, urumva nuko mba ndakubonye. Would you like to join us? Twasangira. Sorry. Ah, wihangane, ndi busy, ndi busy, ndi busy. PS hearing है। Ah, hano hari tuje ku rukiko, turi ku rukiko. होने के बाद आ जाइए। Nta kibazo, usoje uvuye mu byo ugiyemo twagutegereza, ntari wasi. ये सूखे पेड़ पे गुलाब का Ego Yesu ni Imana. Iyo ururabo ruzamutse ahantu ruri n'ibiti bigomba kurwubaha kuko ruba ruzamukiye ahantu habigenewe. पता नहीं कितना time. Sinzi ko biri bukunde. I am not sure. Simbizi ko naza kuboneka. आप लोग मेरा वेट मत कीजिए। Ah, ntuntegereze. Mukomeze, mukomeze mwifashe, ntari wa. Bye. Bye bye, Mana yanjye, njye narakubonye, hanyuma ndagukunda. Maze kunkunda, filime ira kararangaye mu muhanda, barakambara. Urukundo si ikintu mwabantu mwe. Kamuleshi, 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 gira icyo mukora. Marega, amagara, imodoka, amagara, imodoka. Umukobwa baramwambaye, undebere nawe. Yo, bari bagiye mu rukiko. Iki ni ikibazo, iki ni ikibazo. Yo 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 yo, bwiza butemba itoto, udapfa ukanyaga, udapfa, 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 udapfa. Cyenda guta amarira, do cyararize ikigoryi. Udapfa, udapfa. Tayari bamuzanye muri Seven Hills, ni ivuriro, ni ivuriro. Tayari operation zirakorwa, bamuzanye kwa barasanasana, iminsi ikicuma, niko babita. Wa mipango ni wamwe ngo bidagure ni karame. Kabarasanasana iminsi ikicuma, urahazi? Nti ntago mpazi, uzaze mpakujyane. Habikisi weho n'urwara uzambwire ngo ujyane kabarasanasana iminsi ikicuma. Mpita nkeka ko kabarasanasana iminsi ikicuma ari kwa muganga. Isi umukobwa yakomeretse, ari hakuno kwa muganga. Umusore yarategereje, katurore kadushime, wenda wasanga nta cyabaye, kakiri aho kafunguye amaso. Espisa. कैसे हैं आप? Meze ute? मुझे पूछना चाहिए तुम। Wamuzwe n'igihe wakagombye kukubaza gutya. Avoid. Ari nibonye kwepa icyo kibazo. नहीं बोल सकती ना। Kubeshya byarananiye rega, buriya si akantu kanjye gusa, nakomeretse byatani, ndimo ndababara, ntugire ikibazo. मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ। Uramenye neza akampamagare muganga. मुझे blame मत कीजिए। Yewe, ntundenganye kuba mwatsinzwe ikirego. तो सिर्फ Iyo uza kwemera ko dusangira agakawa, iyi misiyo yo gutabara maya ntabwo iba yabaye. Karabaye, save Maya mission. Agakobwa nakagorye, undebere hano karakira kandi kakomeretse. चुपचाप साथ में coffee P. Ati iyo uza kwemera ko dusangira agakawa, save Maya mission में save Maya mission ntabwo rwose biba byagenze gutya. हम जीत गए। Wigira ikibazo, twatsinze, humura. ना serious होने की जरूरत नहीं है। Ngaho wibaseriye rero. कर रही हूँ। Nakinaga kagoryi kara. देख रही थी सामने Nyine nakurebaga, nkureba imodoka zindaho zingonga aha indoro. Agakobwa ni akagoryi k'Imana, indoro ziraha aha. Ati nakurebaga birangira imodoka ingonze. तू करता है कड़क सिंह, अरे क्रिस से किसी का घर Haku urabona ukuntu baguterera ipasi sha, आएगा। Uzi ukuntu mukunje uba ukata uba utyaye, wakata nk'icyuma sha, eh? हो गया ना आप सुबह सुबह। Urongeye kandi nanone. Hospital में है क्या? Aha, yashi yongeye ajya kwa muganga. तेरे को बताता हूँ कड़क सिंह। Si yagiye kwa muganga, ariko reka ngwire ikintu kimwe n'ikindi mwana umusa Imana Singh. Eh? Yitwa Heman. ये अतुल ने स्वाति के साथ साथ फेरे Aturu na Swati ले लिए। Barashyingiwe, sibyo? साथ 3.5 पैरों में ही खुश है। We na Lakina ibyanyu ntawamenya aha. Yashi nanjye nitwe twari dusigaye tutarabona ibyana. यश तो Sibyo? Hospital वाली के फेरे में Noneho tuvugana Yashi we n'umukobwa kwa muganga ni pata na rugi. का ध्यान ही नहीं जाता मुझे। Ubu se njyewe Imana ntabwo ibona ko ndi inana? थोड़ा सा काला हूँ। Ngo nuko ndi umwirabura, njye nuko ndi igikara, probably because I'm dark. यश गया। Mwaka byara filimi iraha, mwitonde. Atul na so mwihangane, filimi iraha. खुश है। We na Lakina mama muri aho ngaho, sibyo? और मैं यश तो Yashi nanjye tuba turasigaye. Hospital वाली के None ubu Yashi n'icyana mbese kwaje kwa muganga. का ध्यान ही नहीं जाता मुझे। Ese Imana kuki itambonamo njyewe ra, sindi inana nk'abandi, eh? क्योंकि Niko थोड़ा सा काला ni ukubera ko ndi igikara, eh? यश गया। Ngaho ubu se ntabwo ari ryo herezo rya Yashi ntantaye mu busore? Sir ऐसे नहीं है। Yashi ariko ntabwo ariko bimeze. Wese- Iturize, ndabizi umukobwa yaje aha, nka gisida gisida. उसके पास गया था, उसे दोनों हाथों से Umukobwa araje nyine, kubera ko nyine abonye ari umukobwa, amutera mu maboko ye. Hospital leke- Feri ya mbere kwa muganga, eh? लेकिन हॉस्पिटल से लेने के लिए उसका पति आ गया। Umugabo we yakabaye azakwaje agahita akemura ibibazo, eh? शुदा लड़की Iri niryo tandukaniro ry'umugore washyingiwe Compulsory. n'umugore utarashyingiwe, kuko umugore washyingiwe afite mangara sutra, ka kantu bashyira mu gahanga, niryo tandukaniro. आधा टाइम तो हॉspital में रहते हो, अटेंडेंट पास बनवा लेना। Soboye baza kumuserereza. Yewe, numvishe ngo ibyayo kwa muganga si byari nako byari hatari. कम ही जाना, okay? N'inshuro zingahe zose ujya kwa muganga, aha. Ako mwana wakunze wakwitaye ku kazi kawe. Come on Swati, I feel Swati, waretse ariko. Accident हुआ। Nyine kuba yakoze impanuka, numvaga ko ari njye bireba. I know. Niyo mpamvu nagiye. Ndabizi, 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 ndabizi. Actually, I didn't believe it. Maheshi hari ibintu yavuze sinabyizera gusa, ariko nanone simbizi nimba nabyizera. Yavuze ngo iki? कह रहा था कि hospital Nyine yavuze ngo ujyana Maya kwa muganga, ngo hari ibintu byazaga mu maso, ngo nimba ari ibintu by'amarira, nimba ari ibikinga amaso yari, ngo hari hajenzemo amazi. Ibyo ni ibiki? Nuko nari mpangayitse, wagihombyewe. करोगे तो क्या इज्जत कम हो जाएगी तुम्हारी? Sharanga, menya ko uri inana, nawe wabona inana mukanana inana kwaje na buriya na Felicien nabo bari abagenzi barigenderaga. Emera ko wakunze urukundo. Swati. Swati. I don't think Yego, Yesu ni Imana. मिलने भी वाला हूँ। Ndetse ubu nzongera guhura nawe. Uwavuga batazongera guhura, undebere yaje kumusura. Mwitone murebe filime gusa. Ehe. Amagambo abura ivuga, babona n'umwe bavuga. ACP sir. Ah, SP sir. College में मेरा ambition था। Nkiri ku ishuri nari mfite intego, urumva? Hairline यहाँ left arm पे। Nkazashyiraho za tatouage, nkagira gutya, nkaba mfite amasho, buri kintu cyose ari ngiye kiri, urumva? Gusa nyine mwana, uzi igihe cyanjye cyari cyanjabutse. Reka da, igihe kibi, umwanya mubi, ibiki byose, ibihe. कोई cute message Buri wese ku ishuri aza akandika message, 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 we ntacyo wandika hano, kavangavanga ibintu. Eh? Undi araceceka. SP sir. कोई problem है? Hari ikikubangamiye? Ah. Abana y'imbunda ashyira ahangaha, ndebere dore agasozi. Yewe Yesu we, wow! आजकल हर कोई आता है तो Abandi bashyitsi bazana imbuto, bakazana indabyo, yego ko mana baba. This is special. Ni special. Thank you for the gun. Urakoze kubw'imbunda, SP sir. Filime. Just. Nakira kakarya ibishyimbo, umukobwa ni agasazi bazi. के साथ इतना awkward feel करते हैं या Ariko mwana, reka nkubaze, iyo uri kumwe n'abakobwa kwaje mba mbona natazi. जिन लड़कियों से मिलता हूँ वो careers पे Abantu bose twagiye duhura, abakobwa bari abo mu kazi, abandi bapangapanga utukuru ukuntu nguko nguko. काफी comfortable feel करता हूँ। Bo njye nawe, kubera ko duhurira akazi, dufite ibyo tuganira, nta kibazo. Usa nkawe twaganira ukiri umusivire. तो मेरे normal होने Bivuze ngo noneho kubera ko ngenda umuntu usanzwe, ntacyo twavugana. नहीं, मैं Oya nyine, icyo mvuga comfortable Ay, kubera ko nyine इस chair के agatebe nicayemo karanje ni gatoya, intebe aha nzaba ndeba. Hello. Didi. Ah, mumeze mute? ACP Ah, mumeze mute, SP Yash? मैं चाय बना के लाती हूँ। Reka nkuzanire agacyayi koko. Reverse case. Ikirego gihinduke rero. साथ काफी uncomfortable feel करती है। Mpari ntabwo mushiki wawe umuvandimwe wawe atuza. हर कोई uncomfortable feel करता है। We're normal people. Ni ibisanzwe rega, abantu basanzwe ntabwo bajya bahura n'abapolisi ngo bumve batuje, ariko natwe turi abantu basanzwe. We're not Wumve cya kibazo kiragarutse. normal people and I'm a normal person. Nyine turi abantu basanzwe, kandi nawe ndi umuntu usanzwe, normal person. तो आप normal हैं। Na sawa, uri mukuru. ये तो टाइम ही बताएगा आप कितना normal है, ACP sir. Ah, igihe kizatubwira ukuntu uri umuntu usanzwe, nyakuba SP. Umukobwa agira umunwa mwa bantu mwe. Umukobwa afite umudomo, karavuga do, karavuga. Yewe we, cyakubwira sha, mba ngiye mu gasobanuye ka Bidagureti. Bidagureti arasobanura sha. Nyagasani, filime iraha. Yarimo aragenda, undebere ukuntu ibintu bigenda bidevelopa gake gake. Abona indabyo, arazigura kugira atyo, azizanye kureba. Mana yanjye, ninde uzohereje? Ni izanjye. Ego Yesu, aha wa mukobwa uzagerayo. Ibi ni ibiki by'aba bana? Aba bana kumbe hakuno ku mwaro, hakuno ku mwaro wibuke hari uwagombaga kuva i Mombasa muri Kenya, harimo agaruka mu Buhinde. Vishnu, ni Vishnu ninde hafi aho ngaho, Vidyut Jammwal ana cyangwa se Lady tumuzi nka Mukesh Rishi, amazina y'inyakuri, niwe waje kumwakira. Ana ni akazina k'abasaza k'icyubahiro, ni muzehe Vishnu. Mwana wanjye Vishnu sha. मैं तो हार ही मान गया था। Habuze gato rwose, icyizere nari nkibuze. नहीं मानी थी। Oye, buri cyizere nkande? आपसे ज्यादा दिन Sinjye waguma hariya kure yo mu rugo igihe kinini, nakwihangana gute, eh? Ntabwo natinda. Twagiye, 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 twagiye. अच्छा हुआ तो आ गया विष्णु। Vishinu, nshimishwe nuko wagarutse. Ugiye gukora iki gikurikira sasa? Field खाली है। Ikibuga kimeze neza, nta muntu duhanganye nawe. पर है। Bivuze ngo miss करेंगे। hano hanze abakeneye boro ni benshi, tugomba gukora business neza. We rule India. Twembi dufatanye kuyobora Ubuhinde. सिर्फ एक problem है। Uretse ikibazo kimwe cyonyine gihari. वो क्या? Ikibazo ni iki? Aruvindi baramukoma, Aruvindi bamumena umutwe. Imfama Munyarwanda. 4 हफ्ते। Ndi bored, ndi bored icyumweru cyose shahu. Yawa, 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 ndi mu rugo ntacyo nkora sha. TV पे कुछ आता नहीं। Nta kintu kiri intéressant. Divaro- Nta perezida agasobanuye kabidagurete katarimo karacaho neza, amasaha ari makeya. Colour उन्हें देखने से बदल। Ibikuta sinabira ngo bihindure ibara ryabyo. और फिर आज वीकेंड भी है। None do weekend hakuno kwera. Ibi bintu biri bored. दीदी के घर। Ibi bintu biri bored. कर रही हूँ। Nta n'ahantu dusohokeye ngo tugende rwose. मेरे साथ। Ese wari tukajyana tukajya gusura mu cyari wacu, eh? अरे चला जा reception. Ese ntabwo ugenda Yashi we? Oya, oya, wagenda ariko. अरे यश, मैं ntari wasana ariko. कह रहा हूँ, देखो। Wanyumvishira. बस है नहीं यहाँ पे हो आओ। Ibintu biri good, fine. Ubu ngubu wafata akaruhuko nguko natwe tumeze neza, akaruhuko kari gakoreshe. मरवाएगी। Ndagukunda tu. तू Brutus. Hako se mwana, nawe kuko ugiye kukungambanira. अब तो जूनियर भी बोल रहा है। Ah, junior wawe arimo arabyumva neza. चुप रहो तुम दोनों। Ntabwo nshaka kugira mureke kumva kumvangira. Asohokane n'umukobwa byarangiye, ariko buriya byemeye barasudiriye, kirimo kirasaza kandi nta n'umukobwa bakundana. Ese kubera iki umusore yanga gukundana? Arakuze ariko ntabwo arimo arabyemera. Gusa umukobwa bagiye gukundana, mwa bantu, agira umudomodo, ni nyiribyangwe. Ahindukiza ikirahure hano. तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है। Ati twembi ntabwo tugaragaza ibyumviro biri mu mutima wacu. भी है बस तेरा बनना जान के हम। Ndagira ngo twumve aka karirimbo neza. तेरे मेरे। Ntabwo twese tugaragaza ibyumviro biri mu mutima wacu. तेरी है umutima yacu। तमन्ना तू मुझको भी है बस तेरा बनना। Ndifuza ko nabo waba, ariko nyine birashoboka. ऐसी है ये Twese twakwitwara bitandukanye, gusa inkuru zacu ziduha udutangaza dutandukanye. नहीं बनी। Ese igihe kizagera ngo twemere kuba twarekura ibyumviro biturimo, urukundo rusakare? मेरे दिल की है तमन्ना। Ati twese ntabwo tugaragaza urukundo ruri mu mitima yacu. मैं तुझको भी है बस मेरा बनना। Ndumva ko waba uwanjye nanjye nkaba uwawe. कैसी है ये? Twese turabizi ko turi kwijijisha. Ese bizarangira nabi? जो प्यार। Ese ibi ntabwo ari surprise? Ni amagambo y'akaririmbo aya. Barakundana ariko ni mu ibanga, imiryango igasura naho kugira ngo kumve ibiganiro kakareba SP kakavuga koko umudomo ari wose. जब दो दिलों का कहना। Bibutsa ko turi kuri Flash TV. को रहना है जब तो। Buri munsi saa 8:30 nyuma y'amakuru है मुश्किल। tuzajya tubana. बस इतनी सी शिकायत है चुप रहने की। Star Time ni chaîne ya 789. कह दो जो कह। Kuri Canal Plus ni chaîne ya 385. सांसों में एक राज है छुपा, आ दुनिया से कह दे हम मेरे। Turye show, tubane, ibintu ari good, fine. Bakise Force. जो तेरे। Njye ndacyari Beda Great, ibintu ni good, fine. ना मेरी बने तू मुझको भी है बस तेरा बनना, जान के हम अनजान है, कैसी है ये कहानी, अरे होना क्यों है रानी, जो प्यास है क्यों पीते नहीं पानी, हो हम जब मिल गए हैं फिर क्यों ये फासले हैं, पास आके भी हम कुछ दूर से हैं। क्यों झिझके से है दोनों, क्यों ठिठके से है दोनों, क्या जाने हम क्यों यूं मजबूर से हैं। मुझे नहीं लगता कि दुनिया में इससे ज्यादा खूबसूरत जगह हो सकती है भी तुम Yamuzanye hano. जानना ये वुड हाउस मेरे बाबा ने Ahafata nk'ahantu hambere kuri isi, ariko nimba hari ahandi hantu heza haba hari do nta handi utira ahangaha. थे। Buri weekend ibyishimo, कई सारे पल ibihe byiza, ibihe bibi tukabisangira byose. Yahaza- Umuryango turi ahangaha, niyo mpamvu nashaka kugira ngo nkwereke uyu mwanya Maya. Great time, thanks. Ah, nishimye cyane, wakoze, thanks. काफी देर हो गई, चले। Burije, twataha. आपसे कुछ बात Wiki, ariko hari ikintu nshaka kubwira. Oh, ni igiki? मैं आपके बारे में ऐसा कुछ जानती हूँ जो कोई नहीं जानता। क्या? Hari ikintu ugomba kumenya. आपने अपने प्रोफेशन में लोगों को डराने के लिए रखा है, अंदर से आप बहुत सॉफ्ट और सेंसिटिव हैं। Maya. Nubwo ufite igisura abanyabyaha batinya, ariko ndabizi ko mbonane muri wowe ufite rwose akantu keza k'umutima mwiza cyane. Maya, wa munsi nkora accident urabibonye. बिठाया, Waramfashe mu modoka, गोद में रखा। Umutwe ku biganza, Bleeding. Umfashe urimo uragenda untebera, ukontorora ukuvirana kwanjye. यही करता। Buri wese mu mwanya nk'uriya yakora nk'ibyo nakoze. Maya, wikwibeshya. भी की आंखों में आंसू आ जाते। Hanyuma se umuntu yarira sera yanarira? होश में थी, देख पा रही। Nubwo nari ndimo ndagenda mpwera, ndimo ndahwera, nagahita mwera, ariko gake gake होश खोने लगी। Nagiye nsinzira nsinze, ariko nararebye. मैं मरूंगी नहीं। Nari mbizi ko ntari bupfe, urumva? सिर्फ ये चाहती थी कि जब मेरी आंख Nkomeza mvuga ati: "Mana waremye isi nijoro rero, Miri yako. Nimfungura amaso mbona iki gisore kiri imbere yanjye kintwaye." None Imana yaransubije, nibyo byabaye, nafunguye amaso nkubona koko do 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 do. में काफी time Nagize umunwa nibagirwa kuvuga icyangenzaga. Nakubwiye ko aricyo nshaka kubwira. गया। Hanyuma reka ngere ku ngingo itari igisheke. I love you. Ndagukunda, karabaye. Yes, ndabivuze ni agasazi bazi yarumirwa. Ntago wakankunze. I think I might have led you on. Byiza wagumana wenyine, wakwigumana wenyine. चाहिए थे। I think हम friends हैं। Wibura itangiro ryacu. Mind करना है कि हम क्या है माया। Ubushuti twakajyanye ubwo bwiza, si ngombwa ngo ubushuti bwacu ubuditamanyirwe n'urukundo nk'urwo ngurwo. Reka twereke kubyita urukundo, tubigire ubushuti busanzwe, friend but not love. Reka da. क्या मैंने आपको टियरी आइड होके emotionally blackmail किया? Kubera amarira yawe ndagukanze se? White sari में rain dance Nyine ndarize wenda ngo kugira ngo kange ngo nyine ngo nshiki ngo nshiki ngo nshiki. Karke ako- Ndakubyiniye, njya mu mvura, ngira nte kugira ngo mbashe kugaragaza ko nyine ngo hari ikidasanzwe se? क्या Eh? Friend friend बोल के casually आपका Nigize ngira ikintu ngusa wenda ngo nkubwire ngo urabona ngo ubushuti ngo kwaje byari n'abantu bose banza gukora. कर सकती थी मैं। Ibyo se kubikora byananira ubundi? In fact हर कोई लड़की कर सकती है। Rwose buri mukobwa wese yakugusa ibintu nk'ibyo ngibyo, gusa ntabyo nakoze. जो फीलिंग्स दिल में थी honestly आपको बता दी। Nkubwije ukuri ntaciye ku ruhande, singiye kujyaho ngo nitake nce ku ruhande ngo ngire nte ngo nkwipendeze nkwipfushe iruhande. Oya, mvuze honest, ntaciye ku ruhande. ये नहीं पूछा कि मैं आपको Sinigeze nkubaza ngo wowe ubimbona gute, ese we waba unkunze cyangwa oya. ये भी नहीं पूछा कि आप मुझसे प्यार कर Sinigeze nakubaza nimba nawe wankunda, oya. मैंने सिर्फ वो कहा Nkubwiye uko niyumva. Ibi bisore by'imyaka yashivuldan. पता था कि आप कुछ ऐसा ही जवाब देंगे। Ni ukuri sinari ntagire kuri bunsubize pe. इसलिए मैंने कोई सवाल Niyo mpamvu nigeze nkubaza ikibazo na kimwe, sinkeneye ngo unsubize. चले। Dutahe, burimo burira, karabaye. Ibi si ibibazo buriya mwa bantu mwe mu rukundo, ubushuti, umubano तो कह रही है ni ibintu bitandukanye. Uncle से नॉर्मल हो तुम। I can't lose focus, Swati. Ni ibintu bitandukanye mwa bantu mwe, ndajya ngumva aka kantu. Married officer. Mwihangane mwumva aka kantu neza. Urukundo, ubushuti, umubano ni ibintu bitandukanye. Ushobora kuba umuntu n'inshuti, mukaba inshuti, ariko wazanamo ijambo urukundo ugasanga ubushuti bwanyu burangiritse. Icyo kintu mucyumve neza cyane. Si ngombwa ngo umuntu dukunda n'abadukunde. Ibi ni ibintu mugomba kumva. Umukobwa ati nagakoze ibyatuma byose nguseducinga, ukankunda, nkanakwereka ko ngukunda, nkaba nanakubaza ngo kuki wowe nkunda cyangwa se kuki utankunda cyangwa bimeze bite, ariko ntabyo nakoze kubera ko love you, love you, love you, love you, love you. Umusore byaranze, yabuze icyo avuga. Umukobwa amutenginga itari igisheke. Hano yaje kuganira rero, ari mukuri ndetse kubera cyumva ko uri umuntu udasanzwe kandi umva. Focus, Swati. Swati, ntabwo nareka kwita ku nshingano zanjye. क्या बाकी मैरिड ऑफिसर्स काम नहीं करते? But they're all distracted. None se ntabwo wabasha kugira icyo ukora nk'umwofisiye nawe ngo ushake umugore, bigira gute? कहीं ना कहीं Ariko ibyo byose ni ukuba nakwangira inshingano zanjye. चेहरे पे डर दिखता है। Ese ntabwo ubona ukuntu bimeze hariya? Iyo umuntu akunze, intege nke ziba zibonetse. Uri ikigwari wa mushenzi, uri ikigwari kibi cyane, ikinyabwoba. Kuki utakunda? किसी खतरे की वजह से किसी को अपनी जिंदगी में नहीं आने देना, ये बहादुरी नहीं है, एस्केपिज्म है। Ntibaza nimba ubashije kuba wabona n'umuntu umeze kuriya akaba yaguha umwanya we, nawe uri aho ngaho ni mu bintu ngo byo kuvuga ngo uri mu nshingano, ngo uri iki, ntabwo uzafona umuryango. Atangira kwibuka ibihe yagiye ahura n'umukobwa, uko byagiye bigenda, uko byagiye bitangira, ngo nuko ari mu nshingano, ngo ntiyakunda inshingano ze, ni akazi, nta buzima bwe bwite, kandi arakuze, akeneye umuryango. Ese arakora iki? रियासत पे मिलते हैं। Umukazana arimo aramubwira, abana ni umukazana n'umuramukazi n'ibiki, eh? Muramukazi. ACP. Ngaho kumbe yategereje Maya hakuno. मुझसे मिलने आए? Espisa, mbega multiprise! Ubu se uri hano se ari njyewe? Hari undi nziranye nawe hano se? Nari nje kukureba koko se. Mana yanjye, ni iki wera kuvugana nawe? Ngaho tugende tuganire. Aje kumutwara baganira. Yabitekerejeho umwanya munini, ajya kugisha inama Swati. Nkunda turi ikigwari katsindwe, ntabwo uzita ku buzima bwawe. Uzi impamvu naguhamagaye hano se? Iki icyo nzi cyo ni uko utaruje kunsoma, ntabwo wanzanye no kugusoma, kandi icya mbere cyari ari agasomye mwa. It's all about sex, right? Byose ni ukubera sex. Body, height, weight, ठीक लगा? Umubiri, uburebure, uko nteye. प्यार हो गया? Ibyo nicyo bita urukundo? Height, body, weight के अलावा Uburebure, umubiri, imiterere. कि आप मेरे लिए रोए थे। Si ibyo gusa, waranantwaye. काफी नहीं है। Byo ntabwo bihagije. मतलब? Ushatse kuvuga iki ngo ntabwo bihagije? मैं क्या जानती हो? Ubundi se unziho iki? पीठ के पीछे या कभी कभी मेरे ही सामने लोग Abantu bajya bamvugavuga, bakavuga ibyo bashaka. Lade. Rimwe na rimwe nanabumva bakagira gute, ngo nki, ngo nkwi, ngo nkwi, ariko ntacyo bimbwira. तुम भी सुनाओगी तो बदलने का सवाल ही नहीं है। Byose byose, nta na kimwe kijya kimpindura. अरे, इतने अच्छे आइटम को क्यों बदलूंगी? None se umuntu nkawe, boro nkawe y'akataraboneka, ni iki cyayihindura ra? पागल थोड़ी हूँ। Impamvu yatuma nguhindura ni iyihe, eh? Hey, boro, item. क्यों के लिए लड़के आइटम हो गए? Muri iyi minsi abakobwa mwita abahungu ko ari boro, eh? Ni igikoresho tu. पहन के मसल दिखा दी तो खुश। Kubera umubiri, अगर item kugira ngo mubone ibyishimo byanyu. Pool से बाहर निकला और पोज मारा, Iyo icyo gikoresho kigiye mu mazi, kikoga, kikagaragaza umubiri, kikaza kigafata pose, kikifotoza, तो खुश। murishima, eh? S उतार के भी एक लुक दिया तो भी खुश। Niyo wambaye net ukazivanamo, kuri njye ndanishima. को वो आइटम 24 घंटे duty None iyo ball cyangwa se icyo gikoresho urimo uravuga, niko जाए तो? Mu masaha 24 अगर वो y'umunsi kibaye kidahari, आधे घंटे में ukagihamagara ntikitabe telefone, phone काटे, uko uhamagaye bikanga, To? byagenda bite? अगर वो आइटम उस disco Ibaze ubaye muri club nijoro, urimo urabyina n'inshuti zawe, nkaza nanjye nje gukora umukwa muri iyo club, ugasanga utwariye mu bijyanye na bite? Rest कर लिया Bibaye ari ibyo kumfunga, तो भी चलेगा। Bintwaye iki se wamfunga da? प्यार में सब चलता है। Erega buri kintu cyose mu rukundo kiba kiri fair. Buri cyose mu rukundo kiremewe. Ushaka iki, Maya? क्या चाहती हो? Unshakaho iki? Urambaza icyo nshaka? पूरी जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहती Ndagira ngo marane ubuzima bwanjye nawe, Yashi Vardhan. हमेशा तुम्हारे साथ रहूं। Ndashaka kugira ngo buri kanya kanjye kose nkamarane nawe, nishimane nawe, तुमसे बातें करती रहूं। Nkomeze mvugane nawe. कभी कभी लड़ा करूं। Rimwe na rimwe ducyocyorane. फिर तुम्हारे कंधे पे सर रखे। Umutwe wanjye ngushyire ku bitugu byawe, ubundi nkuririre yo. कल भी तुम्हारे पीछे उतनी ही पागल। Ati tugume naragusariye mu rukundo uyu munsi ndetse n'ejo nk'uko mpari uyu munsi. की तरह और भी बहुत कुछ Nka करना। Buri mukobwa wese. Nawe ndifuza byinshi kuri wowe. I want to make love to you. Ndagira ngo nkundane nawe, ariko disi umukobwa. रहना चाहती हूँ। Ndagira ngo buri munsi ngendera muri ayo maso yawe meza. और फिर एक दिन Hanyuma umunsi umwe बंद करके umunsi nzafunga amaso yanjye तुम्हारी बाहों में nzapfire mu maboko yawe mfite amahoro yuje ubwiza, nta kibazo, nduhukire mu mahoro yo, muri make tuzapfane. बस इतना चाहती हूँ। Nicyo nifuza kuri wowe, nyakasani Mana. Ndetse umukobwa afite amagambo karanarize. I love you. Nanjye ndagukunda. Eh? Karabaye. I always have. Cyane, nahoze ngukunda kuva na mbere hose. पहली बार देखा था तब से। Kuva ku munsi wa mbere nakubonye. बस मैं झूठ बोल रहा था। Gusa nari ndimo ndibeshya. अपने आप से, तुमसे, इसी Ndimo ngerageza kwishyira kure yawe, niyo mpamvu ntashaka kugira ngo ngire ikintu mvuga. मुझसे शादी करोगी? Wanshyingirwa? No. Ndabyanze. No. Ndanze ko kapfa we. Karya ibishyimbo, karya indagara, karya dodo, birimo iraha mwa bantu mwe. Bakise Force Bidagureti, turi kuri Flash TV buri munsi saa 8:30 nyuma y'amakuru, tujye tukareba agaseri keza kitwa Vengeance of the Bride mu majwi ya Bida Great. Saa 12:05 dusubire mu ijwi rya Saga Mwiza muri Mosekiyal n'agahinde. Ntimugacikwe kuwa gatanu saa 3 z'ijoro no kuwa gatandatu saa 3 z'ijoro dusubire muri single movie, ibintu ari good fine. जागे सोए खोए खोए Mpora mpora से यहाँ रहा हूँ urukundo ruganze. धुंधले Aka karimo nkatuye abakundanye mwese. है निशान। Aya. तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी, चांद से ज्यादा है जगमगाती जमी, प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा। ख्वाबों ख्वाबों जागे सोए खोए खोए हम हैं जैसे यहाँ, राहों राहों धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान, क्या करूं मैं बयां, लड़खड़ाए जबान। हम जो ऐसे मिल गए हैं अब इरादे ही नए हैं, तुम ही कहो कैसे ना हो दिल में मेरे ये हलचल, हम तो जैसे हैं दीवाने दिल की सारी बातें माने, तुम हो जहाँ मैं हूँ वहाँ दोनों हुए हैं पागल, कम ना हो दीवानगी अपनी गुजरे यूं ही जिंदगी अपनी, दिल जो बताएंगे हम कहते जाएंगे हाँ। ख्वाबों ख्वाबों जागे सोए खोए खोए हम हैं जैसे यहाँ, राहों राहों धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के हैं निशान। ख्वाबों ख्वाबों जागे सोए खोए खोए हम हैं जैसे यहाँ, राहों राहों धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के हैं निशान, तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी, चांद से ज्यादा है जगमगाती जमी, प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा, हर दिशा। Barishimye, barishima, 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 baserebura urukundo rwabo. Urukundo ruganze, amahoro aboneke, ibyishimo number one bidagureti. File मेरे काम की है। अरविंद की इंफॉर्मेशन पे इन चारों ने चार गैंग्स को अकेले खत्म कर दिया। Hano sasu ndebere, bivuze ngo abangaba nibo babwiye Alvin ngo atange amakuru kuri polisi. और अरविंद इन्हें None amakuru ya Alvin yavanyeho abarara bose. पहुंचा सकता था, जो हमारे लिए खतरनाक था। मैंने खत्म कर दिया, लेकिन ये चारों अभी जिंदा हैं। इनकी और इनके Abarara bose bavuye mu nzira, ariko nanone nubwo bavuye mu nzira bakaba nta competitor bafite hanze, bari abapolisi uko ari bane ni ikibazo. Family की मुझे पूरी Nkeneye buri makuru yose avuga ku miryango yabo. अब family dinner पे थोड़ी बुलाना है हमने। None se dusangire nabo ra? Competition तो खत्म है विष्णु। Aba competitor bacu bapfuye. या इनको Ibagirwa bariya basika mwana, eh? भूलना चाहिए। Oya. Singha अवलोकन। Nk'intare. Singh. Ushatse kuvuga iki? Intare nyine. शेर भी 5 कदम चलने के बाद हमें Intare uko imaze gutera intambwe 5 मुड़ के पीछे देखता है। irahindukira ikareba inyuma, कोई पीछे है तो नहीं। ikamenya ko nta kintu cyayometse. आना। Urabizi, gufekinga urupfu rwanjye biri muri Mombasa. ये मेरे full Kuvanaho umu competitor banjye cyangwa se buri mu competitor wese duhanganye plan के दोस्त। yari intambwe yanjye ya mbere ku mupango wanjye napanze. 3 step लेने के बाद अगर मैं गलत Gusa nanone nkoze ikosa rimwe ku mupango wa gatatu, करता हूँ और पीछे मुड़ के देखता हूँ, byose byahita bindangirana. लोग खड़े होंगे। Bariya bane rero baba bahari kugira ngo bambere imbaraga nkeya. का तो मुझे पता चल गया। Ndagira ngo menye nzi imbaraga zabo, बस कमजोरी जानना चाहता हूँ। ariko nyene no kumenya ngo intege nke zabo ni izihe. Mumpe details z'imiryango yabo, kila kintu. Sasa 23 z'ukwezi kwa gatatu nibwo bapanze mariage ya Alvin na Maya. Mwitonde sasa. ये आपने क्या जीजी लगा रखा है? Nako ya Yash na Maya. बीबी इन Ha, filime ira kandi dusize umurara avuze ngo nkeneye buri details, buri kantu kose kavuga ku miryango yabo. Mwitonde kame hano Atul none se. Finally Vicky. Hanyuma na nyuma sha cyana sha. क्या करूं? Cyana iki se? प्यार हो गया। Mwana, ko nakunze sinari gukora iki? Nabivuze nyine. अरे नहीं यार Yash, no Ubu कमजोर। nyine noneho mbaye umunyantege nkeya. Oya Yashi, ntabwo ari uko umunyantege nke. Sasa Yashi yizera yuko iyo ukunze uba ubonye intege nkeya, kandi buriya koko ikintu cya mbere ku ntege nke z'umuntu ni urukundo. Feri ya mbere twahereye kuri Yashi ha. लेकिन ये चारों under cover है, इससे clear photo Nta makuru ahagije nubwo mbafite kuko ari aba undercover. मिल ही नहीं पाई। Niyo mpamvu amafoto yabo ameze gutya, bo ni ba undercover. कल से कर Vile Atul Serkal married है। ava muri Vile Parle, afite umugore. Delhi income tax से ट्रांसफर होके आया। Yavanwe Delhi. इसकी गर्लफ्रेंड है रचना। Afite chérie yitwa Rachina, bagiye babakoraho bose. में काम करती है। कमलेश Uyu we yitwa Kamulesh, we ni igisazimu. Ralegaon Siddhi में रहती है। Mama we aba muri और चौथा? Sade ehe. Mwitonde gake gake. से ट्रांसफर होके आया। इसकी गर्लफ्रेंड है रचना, कॉल सेंटर में काम करती है। Chérie we akora muri call center. Kamlesh Rachina, Kamulesh sir फिर है, we ni agasazimu gake. लेकिन इसकी माँ रालेगांव सिद्धि में रहती है। Nyina aba muri Lalegon Sida और ni CD. Uyu wa kane we sasa ninde? इसका ना कोई अपना है Uyu we और ना ही कोई। nta muryango, nta n'intege nke tuzi. ताकत थी। Ati kuba njyenyine hakuno sasa barimo baraganira, ati kuba nari ndi njyenyine cyangwa se nabaga njyenyine zari zo mbaraga zanjye. 8 साल के करियर में एक fearless police officer कहने के पीछे Imyaka 8 ndi umupolisi utinywa. एक क्लियर वजह थी। Ndi n'umupolisi udatinya, nta n'ikintu gishobora kumuhagarika. कोई आगे Nta n'umwe nitaho, nta n'uwo guhangayikira. हो नहीं सकता। Ntabwo bishoboka. इंसान की एक दुखती रग। Buri kiremwa muntu cyose kigira imbaraga nke ko byagenda kose. लेकिन अब माया है। None ubu dore Maya arahari. शायद माया मेरी वो कमजोरी बन जाएगी। Maya agiye kuba intege nke zanjye. दुखती रग को Dukeneye kumenya intege nke z'uyu mujyamo. जरूरत है। Nimba abandi bafite intege nke, dukeneye kumenya intege nke z'uyu mugabo. Byanga byakunda dukeneye ikintu cyamuhagarika umwuka tu. Ha, filime iraha barakwereka sasa ibi byose bari kutwereka. Mwibuke uko twatangiye filime, twatangiye filime bamujyana kwa muganga, ntabwo tuzi ngo niki cyabaye. Filime iraha nibyo bari kutwereka intermission, filime iratangiye we. Vishnu घर में रहना चाहिए। Tayari. इस तरह होटल में मैं यहाँ हूँ। Vishnu, ushatse watuza wiguma hano muri hoteli, ureke kwivanga muri ibi ngibi, ntuze. मारा गया। Drug mules couriers पकड़े जाते हैं तो ज्यादा नुकसान। Hakeneye kugira ngo bapange imipango yose yo kugira ngo babashe kureba ukuntu badisipurira gahunda zabo, Barishe. ibiyobyabwenge byabo. Bakeneye kohereza boro. Chennai में 35,000 पर KG. Ketamine igomba kugenda. Lakh रुपया किलो। एक टाइम पे 1 miliyoni muri Kenya. एक genuine exporter के कार्गो में Wumve sasa amafaranga abagabo bagiye kuzajya bakorera. में 35 Ketamine 35,000 ku kiro, mwitonde, muri Chennai. पर KG. और wumve. 10 lakh रुपए Muri Kenya 1 miliyoni ku kiro. पे एक genuine exporter के कार्गो में एक बोरी ketamine. Nicyo gihe ngo ketamine itangire ikorwe. 10 crore. Niramuka ibiciyemo neza, miliyoni 100. पैसा अपने पीछे निशान। Ha, filime iraha. NCB DRI इसी पैसे। Gusa nanone amafaranga si cyo kintu nanone cy'ibanze kuri twebwe, NCB, DRI, लेकिन हम aba bose baba bakeneye kurya. पैसे नहीं करेंगे। Ibi ngibi reka twere kwivangamo ipinda cyane. Afghanistan जाएगी और अफगानिस्तान से arms और heroin Baragira ngo bakore n'Abaafganisitani buri kimwe cyose, bajye batambutsa boro. आएगी। कुछ हेरोइन यहाँ बिकेगी और बाकी यहाँ से यूरोप जाएगी। वही grade 4 heroin जो यूरोप में Barebe ukuntu bagera muri Erope. बिकती है, Erope hazajya hajyayo उसके बदले grade ya kane ya heroin, में हमें मुंबई में cocaine kugira ngo baze kubona ukuntu banageza kokayine muri Mumbai, buri kimwe cyose. जाएगी और टिम्बर के अंदर cocaine Belgium naho hazajya hajya ikindi. Mumbai में आएगी। Ho hazajya hatwarwa binyuze mu mbaho, timber. Peddler से जो कैश आएगा, Intambwe yacu ya nyuma ni ukugira ngo tubone ipinda. हम construction business के through white कर Birace muri construction business kugira ngo ibintu byacu bibe biri ku murongo. Urumva atari byo hana? Market में मेरे अलावा तुम्हें कोई कोकेन नहीं दे सकता। Please money. Nta wundi muntu hano kuri iri soko ugomba gucuruza ikintu bita kokayine uretse njye. Ahantu, amafaranga, buri kimwe cyose biraba ari imyanzuro yanjye. Tayari batangira gupanga gucuruza. Uyu niwe wagambaniye barara bose, atanga amakuru yabo. Gutanga amakuru yabo, polisi irabanza irabakubura kugira ngo ikibuga gisigarane wenyine. Urebe icyo bita gucuruza, urebe icyo bita gucuruza. Sasa hakuno, hero नहीं, थोड़ी कर गया possibly. Muri club hakuno, What was normally available here. Boro zaratambuka, uko zitambuka abandi barapfa. None dore sasa hakuno boro yamaze kongera kwagitangiye guhita n'abana. Boro ifite high dose. Mumbai में grade 3 के price पे भी, Batangiye kumenya amakuru, brown के price पे white bamenya buri kimwe cyose gitangwa है sir. Kuri black na white. आ रहा है। Peddler को supplier की आवक, zigiye zitandukanye, tele marketing, abasupplier, buri kimwe cyose, isoko ahantu riherereye. Price सब हम बताएंगे। एक पॉइंट से cash. Uyu nguyu we ni umurara ku muhanda, Kamuleshi, amakuru yose aba ayafite, afite network. And for airport, 70 kg. Point ni muri Mumbai, ibiro 70 ku kibuga cy'indege. Canada, Montreal airport, 20 kg. Canada wambuka ni ibiro 20. Bivuze ngo Mumbai yakira byinshi kurusha ibijya hanze. Next came in from Mumbai. It also means जो grade 4 heroin बाहर जा रही है, Bivuze ngo hagenda grade 4. वो यहाँ भी distribute हो रही है। Compare to Canada, यहाँ से बेल्जियम के लिए काफी कम Belgium, urabona ibyerekeza ibiva mu Buhinde bigenda hanze muri Belgium birutwa n'ibijya muri Canada. Freight mover से पता करो कि एंटवर्प के लिए regular consignment. Bamenye buri kimwe cyose ahantu bituruka, buri ntambwe yose y'abapeddler cyangwa se abarutambaza, abatambaza injaga, buri kimwe cyose. Help नहीं कर रहा। Wari uri mu kuri, amakuru Alvin yatanze ntabwo yadufashaga. Competition. Ahubwo uwamutumye ashaka kugira ngo avane abacompetitor bari kuba bahanganye ku isoko bacuruza ibiyobyabwenge nkawe, kugira ngo ikibuga gisigarane wenyine. Arvind. Alvin cyane. Be more cautious. Tugomba kwitonda. अचानक खत्म भी हो सकती है। Urabona byanga byakunda. Alvin. Alvin amakuru yaduhaye, ndagira ngo tumenye aho byagiye bituruka, ahantu hose yagiye aca akora, kugira ngo tumenye ngo yahuye na bande, yagiye hehe, ni bande bagiye bakorana, buri kimwe cyose. Batangiye kugenda babazabaza ahantu Alvin yaba yarishyuye, aho yaba yaragiye, buri kimwe cyose. हो चुकी है। I'll get low. Yeah. Ho! Bageze Hyderabad, barazenguruka. Visakhapatnam. Atul Vishakhapatnam. मिला? हाँ, मिला। Alvin amubonye cyane. Dore umurambo wa Alvin. इसका एयर टिकट मिला। 10 साल का US visa है उसका। Amatike abiri kugenda Vishakhapatnam. क्या होगा कि काम Vishakhapatnam ni agace. जाएगा। और भेज दिया ऊपर। उस आदमी को यहाँ के सभी गैंग्स के बारे में पता था। और कंपटीशन को हमने खत्म कर दिया। Uwo bari banganye avanye mu competitor, छटकने साले ने हजार करोड़। Kugira ngo abashe gucuruza neza. Amafaranga barimo barakora, amafaranga ahagaze za biliyoni, ni amafaranga menshi. Tahir Mirza. Ni amafaranga ahagaze muri za biliyoni. जाएगा ये उसके कुछ एक्सपोर्ट ऑर्डर्स के इनवॉइसेस हैं सर। कमाएगा क्या? Babakozeho iperereza. Belgium वाले क्लाइंट को भेज दे। Belgium में Kohereza muri Belgium. Clients furniture नहीं। Umukiriya wo muri Belgique we binyura mu mbaho zitwarwa. उसके अंदर का हेरोइन खरीद रहे हैं। 5000 यूरो में वो एक सोफा एक्सपोर्ट कर रहा है और 2000 Akoresha 5K euro में एक centre y'amayero table anti n'2000 by'amayero जो byose bigenda muri timber, mu mbaho. वो हार्डली यूज होता है, फिर इतना इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं? Gusa ndibaza ko nta birenze birimo, kuki babitwara hanze? Biterwa n'iki? नहीं। Kumbe boro zose bari baziteguye, baragiye baranapanga. Ibaze ko n'imbwa zibasha kuba zahunahuna, nta kintu zishobora kumva. क्या? Tayari. Police का कुत्ता भी हमें पकड़वा नहीं सकता। कहाँ ये मालामाल, ku buryo polisi nta kintu yahunahuna, niyo babicisha ku kibuga cy'indege ntacyo bamenya. Mbere ya mbere baje kureba ucuruza imbaho, baje kureba ucuruza imbaho bamubaza amakuru. Ngaho se sha umusa. Bye. Kiribayi. चलता है या फिर ubikora wenyine? ले। Niko ninde wundi uri inyuma y'ibi byose? Tubwire. मुलाकात हुई। Ndi muri ni business yo kubaka, nawe n'umuntu witwa Redi. एक दिन उसने कहा ईट पत्थर रेती में उठा Ambwira ko ibintu ndimo नहीं जितना by'amatafari nta kintu bimaze muri iyi minsi, वही पैसा twagira icyo dukora tugapanga ikintu kibyibushye cyane ku buryo ntawatumiriramo, tukagura business. Atangira gukorana nawe witwa Redi. फिर हैदराबाद। Welgon Hyderabad. Mumbai में मॉल्स खोलने वाले हैं। Harimo muri Mumbai, aho niho boro zose zigiye gukorerwa. Bagiye kurutambaza, bagiye gutambaza kokayinoma. Yeah. Jean Pierre. Charlie ले। Arazana kokayine. Hakuno barimo baracunga ku mutekano, bakeneye gufata Lady. Nibafata Lady, connection yose barayimena, barayimenya. Bivuze ngo nimba banagira ishweshwe cyangwa se amakuru kuri Vishnu, ntago babimenya, kuko Vishnu amakuru ahari nuko ngo yapfiriye hehe? Muri Kenya. Lady arafata kokayine. अकेले? Aragenda wenyine cyane, ni wenyine. तबीयत ठीक नहीं है आपकी अन्ना। Aha ko mbona utameze neza. देखते ही ठीक हो जाएगी। लेकिन अन्ना वही deal है। Boro imaze kuba yagera mu biganza byiza nibwo ndabona ntuje, ariko si deal, umva. पहली डील है ना। Ni gahunda yo guhinduranya boro wangu. इसलिए face to face होना जरूरी है। Ahubwo ari imbona nkubone. मैंने पहले ही तुमसे कहा था, तुम्हें आने की क्या जरूरत है। Si ngombwa ngo nawe tujyane, bindekere. बड़ी मुश्किल से वापस मिले हो विष्णु, जा क्राउड में मिक्स हो जा। Tuza weho, wite ku byawe, ubyine uryoherwe, wewe urebe ibyo ngiye gukora. Deal में मैं उनके साथ रहूंगा, आप दोनों को पहचान सकेंगे। Nawe agomba kuba ahari akabasha gufasha muri business zigiye gukorwa, agatambutsa boro. Ariko hano ku mutekano bareba ukuntu deal zigiye zikorwa, barahari, boro ziratangwa. Jean Pierre arahari. Kumbe sasa ndebera Vishnu nawe arahari, bagomba kurya show, party after party. Second floor. Ibindi bikaza nyuma, birabera kuri floor ya kabiri. दुकान है। Muri electronic store, floor ya kabiri, electronic store. Gake gake, bucece, ntabyo kwivuna, bucece. Kumbe uyu nguyu uko azamuka kuri floor ya kabiri, dore ngaraca kuri Vishnu, dore ngaraca kuri Vishnu. Mwitonde, gake gake, bucece. Lady arimo aragenda, Mukeshirishi amazina y'inyakuri. Twagiye tujya gutanga boro, tugiye gutanga boro. Uyu nawe yagambanye. वहीं पर दोनों heroin और cocaine exchange. Niho heroin na kokayine biraza kuba byahererekanywa, heroin, cocaine. Yaza kumva ko boro ari good fine, boro ni bye, boro ni bye. Kamuresha araha tayari, kwaje. Uyu nguyu yisigaza inyuma, icyakozwe arakizi, baramugwa gitumo tu, baramugwa gitumo tu. Polisi ya inyuma hano, Atura arahari, Kamureshi imbere, kumbe Vishinu hejuru arimo aracungacunga arebe nimba nta kibazo gihari. Barimo baragenda mu bwa gitumo. Muhagarara aho muri, mugume aho muri, mutuze, ntimukome, ceceke, ntimuvuge. Kumbe isasu riratangira, isasu riratangira. Ntabwo bamenye ngo ninde utangije isasu muri mall. Abantu bakura imishwaro. Redi arirukanka, bora arajugunya, acaho. Jean Pierre nawe ndagiye. Yewe, none se bimeze bite? Ceceka we, tuza. Uyu aramwomeka. Redi, redi yalo acaho. Pakisa Force, turi kuri Flash TV. Mpora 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 mpora, jya kwihebaheba kugera imbere baramugota, kujya gutambuka baramugota. Ready, genza gake, amaboko hejuru, genza gake, ceceka, ntuvuge, utuze, ntupape, uceceke, ntukome. Sawa, manitse amaboko. Yewe yewe, tukumene. Oya oya we, nanjye gushyira imbunda hasi. Harimo na mfite se? Reka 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 reka, harimo na mfite se? Nta pina mfite. None munjyane mu rukiko. वाला हूँ। Ninde wavuze ko tujya kuwufunga se? Yash, calm down. Yaje, tuzi. मिल जाएगा मॉल में। Dukeneye ko Tagira mutangira ubuhamya. Tagiri, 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 Tagiri. NDPS court में। Ntabwo uzi ukuntu ari umunyambaraga uyu muntu. Mu rukiko arabagura, arabagura. Mureke nica umuntu. Ako mwebwe muri aba encounter cyangwa eh? इनसे एक 19 साल का लड़का और एक 21 साल की लड़की मर गए। Uzi abana b'imyaka cumi n'ingahe na 20 n'ingahe bapfuye kubera ibi kokayini mwatanze? Abana barimo barapfa, abana bapfuye. Yaje ashaka kwica umuntu, afite umujinya. Yaje ashaka kwica umuntu, barashwana. Uko bashwana, yaje ashaka kurasa, yaje ashaka kurasa. Kumbe uyu nguyu arareba. Bose tugende. Rodi yaca bugufi, abandi barangaye. Rodi gake gake, barangaye, afata pisto. Yewe, turapfuye, baramumennye. Halo, Vishinu areba Munyarwanda, reba filime bakise Force. Bidagureti bakise Force. I have no regrets, sir. Ntabwo nicuza, nyakubahwa. Feri ya mbere kwa boss. इतने criminals को आपने human Redi uriya mushenzi, abantu benshi yagiye arangiza. Kabi Bulai. Uzi kugira ngo tumujyane ngo nshingo nkwingo nkwa, turabizi n'undi yasohoka. Sir, overlook. Uriya ntaga. दोनों तरफ से फायरिंग हो रही थी तो मुंबई के कई important citizens present थे। For some strange reason, maybe they are too busy. Uyu arimo arakora ku nyungu za rubanda, pana kwibanda inka ririya. किसी ने अपने observation Araza hano tumucire urubanza, tugire gute, n'ubundi arasohoka. सब जैसे टेररिस्ट पे गवर्नमेंट ने ऑलरेडी 2 करोड़ खर्च किए हैं। अब रेड्डी जैसे unofficial Uzi amafaranga twataye ku ibandi? 2 crore. Byarangiza reka turya amafaranga y'ubusa. Uragira ngo nawe tuyate ku kigabo nka kiriya cya Redi? हम हमने 200 की गोलियों में कर Eh? आगे ऐसी सिचुएशन आए तो मैं वही करूँ। Twese situation ni zimwe nk'izi ngizo ubu tuvugana aka kanya. ने किया। Ntabwo nabyemera rero. Deceased की widow Niyo byaba ikindi gihe, n'aka kanya nakongera nkarasa umuntu nka Redi. Soundarya Reddy और वासु एल चेट्टी की पिटीशन के अकॉर्डिंग आप उन्हें अरेस्ट कर सकते थे। Ariko ntabwo byari ngombwa ko araswa, twakabaye twamufunze. Yes sir. Ndabeshya, Kamuleshi? Eh? Yakabaye yafunzwe. कर सकते थे। Bose baza kwemeza ko bakagombye kuba bafunze Redi. Ati twakabaye twafunze Redi. Tahir हमसे छुपकर हेरोइन बेच रहा था। Ntabwo Redi yakabaye yapfuye. उसी ने Aba bavumbuye ko Tahiri yagiye gutya akabaca inyuma, akagurisha boro nawe. और विटनेस बन गया। Ubu ngubu niwe mutangabuhamya wa polisi, niwe bavuga ko ari butange ubuhamya aca urubanza Redi. Twamukura he Tahiri? Mumbai का आसपास। आसपास मतलब? Tahiri amufite, ntabwo tuzi ngo ari hehe, ngo bimeze bite. Polisi iramufite. क्या इसको थोड़ा दिन चुप बैठने का? नहीं बैठ सकता। Bara wavugane n'uyu mugabo mukabyarana, tuvugane, ntuze. Umuvandimwe wanjye yapfuye. देखो, Vishnu, कोई नहीं जानता है, सब मुझ पर शक करेगा ना। Muri bizinesi nk'izi ngizi nawe urabizi. समझाता हूँ। Ariko bara reka ngusobanurire ibyo uri kuvuga, ubwo urabizi. Uyu nguyu asobanura iki kuri wowe? कुछ नहीं, मेरे लिए काम करता है। Arankorera, yitwa nde? Ajay. Yitwa Ajay. Ajay. तुम्हारा भाई है। Imagine Ajay aba ari umuvandimwe wawe. समझाता हूँ। Ushatse kuvuga iki? Reka ngusobanurire. Aramurasa, karabaye yewe. Vishnu. Vishnu. Ajay तुम्हारा भाई था। Abavandimwe. इसे मैंने मार दिया। Ajay ndamwishe. अब तुम Ninde muvandimwe wawe? मगर ये नहीं जान Uku wari umuvandimwe wawe, uku kuri urakumva. मैं कहाँ हूँ। Kuki utamenya njyewe aho mpagaze? कर दे और तुम्हारी मदद ना करे तो तुम क्या Ibaze umuntu abaye azi uwateje ibibazo byose ahantu hari, yarangiza akakuguha amakuru, we wakora iki? Mumfashe dushake uyu mushenzi watugambaniye bwa mbere. पता Ndareba icyo mbikoraho, Vishnu, ndareba icyo mbikoraho, ndareba icyo mbikoraho kabyara byiza. NCB को मैं देख लूंगा। Shaka tagir NCB ubandekere abangaba birukanywe. पहली बार सस्पेंड हुआ था तो मैं भी ऐसे ही चल रहा Bwa mbere nirukanwa nanjye nari nataye umutwe kuriya. Babahagaritse mu nshingano zabo. Ibi ntabwo ari fya nyakubahwa redise uko kukweri kweri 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 zembire batumye twirukanwa we man sing. बैठ जा, बैठ जा। Reno sha करने का भाई। Reno tube twiruhukiye n'ubundi twavunikaga. मेरी यूनिट में रहो। Mahesh. बहुत सस्पेंड होना है। Losers. Nk'umuntu wacu, ngwino hano, ngwino hano, mwabihombye mwe. मुझे लगा ऑपरेशन सक्सेसफुल है, शादी से पहले Ubwo rero ngo mba nzi ngo ugiye gutsinda muri operasiyo yawe, none ndebera ahangaha nzi ngo ubukwe ni good final, none wirukanwe urakarya ibishyimbo. आधा Ubu ngiye gutangira kukwitaho we. Yo, birababaje pe. डालना पड़ेगा। Uzatanga 50%. मिलेगा ना? Nanjye mfite 50% y'umushahara wanjye, bitwaye iki se? Tuzafatanya. Corrupt नहीं। Ariko mbere ya byose shahu, umushenzi nta nubwo arya ruswa. Half payment. Basi wenda ngo tuzajya tureba ngo bizajya bigenda gute, none ngo ni 50%. हाय मेरी फूटी किस्मत। Ega amahirwe yanjye we. अब उतना ज्यादा वक्त मिलेगा साथ रहने को। Ntacyo, ariko namwe mugiye kubona umwanya uhagije wo kugira ngo mubane, ubukwe, honeymoon, byose ni good fine. तो मेरी फूटी है, लड़की नहीं मेरे पास। हाँ। Ibaze njyewe sha, ubuse mwebwe ko mugiye kwishima njye nta na chérie. लेकिन मैं सस्पेंड नहीं था ना। Ba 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 ba, ubuse ninde wamfasha ngiye ko nirukanwe? Ubu biragenda bituma ibaga ntivuye mu ipusi. तुझे हमारा कड़क सिंह। Baza baganira ubusa, baza bagana buri kimwe, icyo batazi ko ari ugiye kubahiga. अच्छा, तुम्हें पता है, स्वाति उसे बात ही नहीं कर रही है। स्वाति पागल है। अतुल कैसा है सबको पता है। If he sees that anybody is out of line, वो अपनी बात पर अड़ा रहेगा। जोनल डायरेक्टर को भी सस्पेंड करवा सकता है। We tuza, byose biragaragara, inimero idahari arasobanukirwa ibijya mbere. We tuza twigende, turiho agasobanuye bidagureti yafashe mu bindi bizaza nyuma. Eh? Tayari. Good, usable intel on the street. Baje kureba agasobanuye. Yeah, I got them by the Abangaba barimo baraganira uko baganira kumbe inyuma yabo ngashaka kumenya intege nke ze. Ho! Akeneye kumenya intege nke ze ni izihe? Dore intege nke ze ni izi ngizi, ni izi. Namuzana hano. आपकी हॉबी है? नहीं। Gukunda ibijyanye n'amafoto kubera iki? ये डार्क रूम देखे ऐसा मुझे लगा। Reba uyu mwijima uri ahangaha muri iki cyumba. अंधेरा पसंद है। Njye nkunda umwijima, ariko karya ibishyimbo. नहीं वाला है आपकी लाइफ में। Ntago urumuri ruratinda. वो तो Nkunda no guceceka ariko. Curtains कभी कभी बंद। Yego, yes. Ubu se iri dakanya gatoya, ibi ni ibyo abantu bakunda kugira gutya ngo mwe, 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 mwe. Kumbe kumbe hakuno, yemwe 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 yemwe, muri bande kone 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 kone. Ah, ah, funga iki bamugezeho Tahil Vishnu. Area में। नहीं मरा। Ndetse muri Kenya ntago. Mombasa में। Muri Kenya. Small में जिसका पता Ntago napfire Mombasa, ukeka ko shaho. None se mwana akoze ikosa, wakoze ikosa, nibwo wibutse ko wakoze ikosa. Cishwa hano, cishwa hano. Ikosa तो देनी पड़ेगी। Ubu ngubu nibwo ugomba kumenya ko wakoze ikosa. Then सब Ngaho barabica sha, menye ikosa wakoze kuntu uremereye, ntubice ukabyara we. तू समझ नहीं रहा है। Oya, ntabwo ari we twahana. Bala. Ibi ngibi nta kibazo. Reka nguhane umenye ukuntu igihano kiryana. Bara rangiza abantu sha. ज्यादा देर रोए Ubundi bara mu cyesipanyol गम हल्का हो जाएगा। bisobanura isasu. आता नहीं हो कि तेरा गम हल्का हो। Nicyo genga agahinda kawe nako nkakurekure ko ntago wazabaho wicwa n'agahinda ngo kandi urabona nawe baramurangiza. Aba baraha baganira baganira ntibazi ko के बाद भी एसीपी abandi babaje inyuma. Aka kagira umunwa karavuga koko, kamubwira inkuru, kamubwira inkuru. आपको थोड़ा दाना डालती। Ntibaze uri aho ngaho cyashyizemo distance kandi turi aha ngaha. Mana yanjye, ubuse koko wakaje ukanyegera kwaje kaje? Hey, iki kintu koko aha SP sa mbamara natazi. अब ऐसे क्यों है? कुछ लोग ऐसे ही होते। Kuki uri kure none? Manufacturing defect, कोई tragic back story नहीं। Yego mana baba, nzaba mbarirwa. I am still a little curious. Ndacyafite amatsiko ariko rwambwira kose. इतना पैशन बिना किसी बैक स्टोरी के, why are you fighting so hard without any appreciation? None se ubundi kuki urwana cyane pasita nabashije kumenya ngo nkwingo nshingo nkwa? Eh, wita ku byaha ugira gute? Kuki ari byo uhata akanya cyane kurushaho? तो तुम एक NGO के लिए क्यों काम करती हो? खुश रहे। None se ibyo nibyo bituma hahise hacu hagira agaciro? We kuki ukora cyane muri NGO? Ni ukubera iki? Njye se ko ari impamvu zanjye wenda bwite no kuba kubera iki urimo urambaza ngo kubera iki nkora ibyo nkora? What do I do, what I do, what do I do, what I do? नहीं होता कि उनके बच्चे आर्मी में या पुलिस में जाएं। Ubona mu minsi yatambutse ntabwo ababyeyi bumvaga ko abana babo bajoininga polisi. Reality shows में participate करें। Bakumva ko inzozi z'abana bari ukugenda bakaba ababyinnyi, bakajya mu mashow, bakagira bate, bakaba abasitari b'abaririmbyi. None se abo bose bagiye, ninde wazakora aka kazi? Abantu bose bagiye mu zindi bizinesi, ninde wazabasobanurira agasobanuye nk'aka ngaka? Bidagurete ntagafashemo, eh? Club में 1 तोला हेरोइन खरीदने वाला teenager Ibaze ko umwana muri club yishwe na heroine. जानता कि उसी 1 तोले के साथ Ubwo naje kumenya yuko buri ipinda rigenda hariya ताज या सीएसटी में चलने वाली एक गोली वो खुद फाइनेंस कर रहा है। Kuba ryagenda rigatangwa hariya rikagurwamo ikintu nka kiriya cy'ikimogi, ahubwo ryakagombye kuba ryakare rigatangwa rikaguramo isasu ryakwangiza ibitero bituruka hanze biri gutera mu mbayi. Ibaze ikimogi n'iyi si y'urubyiruko iri aha hanze, ayo mafaranga bajya gutesha agaciro bagura ibyo bintu ntibakayazanye tukagira icyo tuyamaza ku nyungu z'igihugu. Tahir और उसके फैमिली मेंबर्स को किसी ने मार दिया। Tayari bamuhaye amakuru ko Tahir n'umuryango we wose warimbuwe. Yigira nkaho nta cyabaye acaho. Yego yesu, abagabo ha mugabo yanjye ndabona natazi. हाँ। Ye gato. Reddy का बदला लिया उन्होंने। Hari umuntu wahoreye Reddy. हमारे कंस्ट्रक्शन किंग का drug ring अभी Bivuze ngo ऐसा ही लगता है। Uri biri inyuma aracyari active, aracyakora tayari. और उसकी फैमिली की human Bwira bosi bavuga naho minisita w'umuryango uriya mugabo rwose we wakeka ko navuga iki? ठीक है, चल। Umuryango wawiteho yadufashije. Yumva ko ari ikibazo atarajya kure barongera baramuhamagara. Hello. Yemwe. Breaking news मिली? कौन? Wumvishe amakuru ya Tahiri ninde? जिसके बारे में तुम सोच रहे हो। Umuntu uri mu ntekerezo zawe niwe uguhamagaye. Permission नहीं देनी चाहिए थी। Tahiri ntabwo yakaba yaratanze amakuru. उसने दी, मर गया। Yarabikoze none yishwe. Aaron या ना वेपन्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। Turaza kureba nimba intwaro hari icyo ziri buze kumara. Attack का मतलब Bapanze guhura, uwabaze yabaze ndamenya ibijyamo. बहुत गुस्से में था। Uwaje afitanye umubano wo hafi na Reddy kuko yamwise Ana, yamwise nk'aho ari umuntu wa hafi. हम sure उसी के आदमी मेरे घर के बाहर नजर रख रहे थे। वो डेफिनेटली हम पे एक अटैक मारेगा। Byanga byakura niyo mpamvu tugomba kwirinda. Uyu mugoroba araza kuba yanyataka. वो जरूर आएगा। Araza kwigaragaza mu gisagara, ndabizi neza ko ari buze. Reka tumuhe surprise attack. चलो चलो। Araza aje kutwataka tumufatirane natwe. Abasore bose bahuye bapanga icyo gukora nimba bari gunekanekwa nabo baca mu gikari bagira icyo bakora. Mwihangane mbangije umuryango wangu, nta kibazo nyakubahwa. होने वाला है। Genda genda mvira. या कुछ नहीं। Genda mvira. नहीं। Uwakubonye genda. तो माफ कर देना। Uyu munsi tugiye kubona igikorwa cyiza udufayini cyiza tubwirwa no kurasa kitaza. Mwihangane ubwo nakura. Enjoy the action. Muryoherwe n'igikorwa rero. By the way, हम तीनों हैंडीकैप्ड हैं अनलेस ये सब भाग जाए। Let's go. Ibyawe ni ku cyizere, ku mbaraga zabo no gukora akazi bahawe neza. Baje gupanga. Ambush mu nyubako. Afite icyizere ko iri joro n'ubundi ari bwatakwe. Gake gake Vishnu naza bamufate bugwate, bamukabe. Yibeshye gato, ibage irava mu ipusi. Reba filime, barigaba bamutegereze. Vishnu byanga byakunda agomba kuza, barategereza. वो काला वाला बड़ा gate. Barahanahana umwanya, bararangirana. Mu buzima. Imodoka ivayo. Ariko ibintu Barara nkoreye muri bari kino gitondo nanjye birananiye. Tayari barabakiriye, karibu. Mbona Karibu. ateye bikeya. Karibu, karibu. Hafi yo kubyintera. Halo, karibu. Wewe ngufashe Aho ibintu nkoreye. Nkurangiza eke, wowe ngufashe. Gusa nyine nta Nkurangiza. kundi nyine Ines, byashatse wowe kuba nta ngufashe. kintu babihinduraho nyine gusa ariko Nkurangiza. kumusabira kuri Tayari rajyahisha. Hagarara, hagarara! Muravuze ngo niruke? Hagarara, hagarara! Bose tugende, ariko tujya he? Arabareka, baramufata. Ndebere amaboko hejuru, baramufata. Uyavayo, baramuzenguruka. Haraka, umusore ariyumva, umusore ariyumva. नाम याद है ना? आज बताना पड़ेगा। Ntabwo wibuka izina ryawe se? Vuga izina ryawe pana nonaha, nzakubwira igihe cyose nshakiye. ये चाहत अपने आप जाग जाती है। Nari mfite akazi mu kanya. पहले Ese uracyumva tujya no kugufata ngo tugufunge? Murakeka mwamfunga Yashi Vladan? नहीं है इस जन्म में पहुंचा पाएगा। Byabagora kumfunga, byabagora kumfunga. Ngwino, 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 ngwino! Halo, aramwomeka. Ngwino, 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 ngwino! Ati byabagora kumfunga, murakeka mwebwe mwamfunga? Ntibishoboka. Bishoboka bite? Ndani mu gisagara, ndani mu gisagara. Abantu ni abantu bifuza. Ndani mu gisagara. Ni abantu Hagarara! bakora ibyo twifuza. Urabona ngo nta wiruka cyane. nta Kaniruka, hagarara! Gifumyamo, aramwomeka. Nyine ngenda. Tipalel. Ushobora kwanga. Mubaya cyane, aratinyuka. Irano umusa bimeze bite se? Sampo sampo iki? Umuntu cyangwa se akavuga ikindi kibazo ubwacu cyane birahinduka. Dore abasore, nta n'umwe wagaya. Barwanya hakava umuntu. Yashira Vishnu. Ubona nawe wagira ngo ntabwo waba. Wabaye ndacika, ariko tu ndacika. Uracika ujya he? Uracika ujya he? Uracika ujya he? Uracika ujya he? Oh, kata mu gisagara, kata kata. Ari amafi se? Muri parike, muri parike, muri parike. N'ubundi amafi ko yo. Oh! Aramwomeka, akagabo karanyanyura koko, kagabo karanyanyura koko. Ni koko dusigaye dukora Kagabo siporo, karanyanyura tugomba koko. kurya ibintu bitera imbaraga. Kagabo karanyanyura. Okay, uretse noneho gusa mbende tsiki, mbende tsiki. Bakeneye izina tu, akeneye izina cyangwa agafata. Oh! Basa basinze. Amakosa yose nakoze ntabwo uri buncike. Umuturanyi mwiza, twabanye neza. Amakosa yose nakoze ntabwo uri buncike. Nari nakoze Turebe. cyane kandi Imana izakomeza. Gera hano. Ah, ntabwo ncika. Imana izakomeza. Tuza. Ah, amakosa yose nakoze, amakosa yose nakoze, halo, amakosa yose nakoze. Baramukoma. Tuza ariko. Kik. Genda gake, genda gake, gaca ndakomeka tu. Ntuncika, ntuncika, ntuncika! Kagabo karanyanyura basi. Viduti Januwari John Abraham, garuka hano, garuka njya. Amakosa yose nakoze, amakosa yose nakoze, halo. Hey, kagabo tuza ariko kamujomba uruntu bitezi. Wambonye se Vishnu? Wibuka izina ryanjye, ndikubwiye mu buryo bwanjye, nitwa Vishnu. Virimira kamubwiye izina, kagabo ntikanyurwa sha. Hyderabad connection seizures और रेड्डी के problem. Ni connection ya Hyderabad sha, biliyoni sha zingahe zose, ha? What about the abandoned vehicle? Stolen, sir. Standard modus operandi. Baje kwa bosi wabo. उनका identification करवा दो। Yes sir. Bariya barara mumenye ibyabo. Ji sir. Jadhav. Bakora uko bashoboye amakuru afatwe ku gihe. Yadav. Okay sir. लेकिन sir, Buri ruhande rwose bakubakwe, bakusanya amakuru, bamenye ibyabo. Till I have the orders from the ministry. Ntabwo abasore barasubizwa mu kazi mbere y'uko abona. So this guy is dangerous and impatient. Uruhushya kuva kwa minisitiri. Nyakubahwa, uyu mutipe ni mubaya cyane kandi ntabwo yihangana. Nimufate ikirego mwebwe ubwanyu mutaretse ngo dukusanye amakuru. Batanze raporo kwa bosi, bose ahita bahagarika mu kazi. तो बैठने वाला नहीं है। Rero ntago nimba दोबारा हम पे अटैक करेगा और mugiye kukikoraho mwenyine, iki kirego turakizi neza, uriya mujyama ari bwongera twatake. Kuduhagarika ntabwo ari byiza. Suspension we know this case. Gusezerwa kwacu kuvandeho. Be paranoid, Yash. Barabahagaritse. वो जानता है हम तैयार हैं। Ntabwo nabasubiza mu kazi, nta nubwo nawe yatinyuka kuza kutwataka, arabizi ko twiteguye. 12 हमला करने से पहले 10 बार सोचेगा। Mbere yo kwataka.